Nari mfite umwana mu nda mfite ndamezi atatu n'amezi n'iminsi nka 10 nka 20 na nuko bose kwavugaga ko rwose ntari yo kwisigara baradutema twese bashyira hasaho ngaho ndetse gyewe nabanje kubasaba n'imbabazi naravuga ngo nibambabarire mbanze senge giye buriya numva numfite umuti muri mibyaha ndagira ngo niyeze nibura nzabona imana yanjye mu maso hayo ubwo rero nahaye imana icyubahiro rwose ndasenga ndayubaha ndasenga gye bantemye buriya fashe kwijurusi gutya rapfukamye ndimo gusenga ako akaba hari umugabo waruma nkuru ambira ngo ariko ngo akwemeye nka gutwara ngo hanyuma ngo nkakujyana ngo niba guteme ndanye ndavuga ariko nubwo mbyemera ngiye gusaba ngiye kugusaba tugirana igihango ndabwo igihango ndi bugusabe urakinyamira tukinywane ngo yego niba yaribwiye ati uyu munyazi abwi ijambo ridashoboka kandi ubu ndagiye gupfa ahita ije mu gahanga atangira kundeba nabi ndarukozo ngo yari umwana papa afite mu rugo kwa kundi buri umuntu w'umusore ariko kagira umwana w'umuhungu wibera mu rugo aho ngaho bagateka bukarya ukamwambika mbese uko mufata nk'umwana wawe kandi utarashaka kuryo mama ashakana na papa ngo yasanze umwana w'umuhungu gusabira ababaje binateye n'agahinda ariko mbarukoze mu bantu bishe musaza wanjye umukuru yitwaga Nshimiyimana Jean Pierre byarantangaje birarababaza kurera umwana nuvuga ngo yari musaza wacu niko twebwe twamwitaga naho akatwita mushiki wacu ariko yaraza akica muri umunawe numvaga agiye niyo nza kusangira ngo kugira nk'imbunda cyangwa ikintu cyabanyura mose kikabaragiza bazi ko baburaje kutwica kandi ubwo genda rubyutse mu ndi muzima nibuka ko mbyuka nasanze inkoko zitangiye gushunda biwacu zitangiye kurya mama n'inyama zizishonda zizimira baha imana dusenge uwiteka mana nziza mana ira kandi kiranuka uri imana idakora nk'abantu uri imana idateye nk'abantu mana warakoze kuturinda mu myaka yatambutse nubwo itari yoroshye pe ariko imbere yawe iminsi myinshi yihwanye n'umunsi umwe turagushimiye rero kuko wayihwanyije n'umunsi umwe kirya gihe kitari cyoroshye ndetse nyagura ku ngoma y'Imana imana n'uyu munsi twa tugejeje aya magingo tugushima izina ryawe nirihabwe icyubahiro waduhaye igihugu cy'amahoro waduhaye umutekano waduhaye imibereho irenze iyo twari turimo kirya gihe izina ryawe nirishimwe kandi rihabwe icyubahiro nuko rero tukweretse gahunda wateguye uyu munsi kugira ngo tuganire n'abanyarwanda batandukanye muri rusange tubinyuje mu itangazamakuru ubidufashe mu dushobozi uduha ubwenge uduha amagambo ari mu bwenge kandi yubaka abanyarwanda batandukanye nubwo bitari byoroshye ariko uyu munsi turashima imana mana uhabwa icyubahiro uyobore gahunda tugiye kugirana n'uyu munyamakuru nuko data mwiza wibahisha ukomeze kwigaragaza tukubone bundi bushya nk'imana dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen amen angira ngo abadukurikiye babyumvise nyine ni mu bihe bitari byoroshye n'ubu ngubu kandi ntabwo byoroshye ariko nyine duhora dusabwa kudaheranwa n'amateka nanone ariko ntibitume tuyibagirwa ariko ntiduheranwe n'ibihe nyine ngo tume twigunze hari icyizere niyo mpamvu ducanira urumuri mu rwego rwo kutwereka ko hari icyizere kiracyahari yego nifuje rero ko tuganira n'ubundi nari nabivuze mu kandi kanya n'ubundi tuganira ku buhamya akatubwira inzira umuntu aba yaraciyemo mwabiriya bihe mu rwego rwo kugira ngo dusigasire amateka yacu ejo atazazimira cyangwa se hari n'ababihakana bakavuga ko bitabaye ariko iyo turi kumwe n'abantu banyuze muri ayo mateka aba ari byiza cyane yego murakoze twatangira mbibwira nk'uko mwabinsabye kandi ibyo kuganira tuziranye ni byiza nitwa Niyonsaba Françoise hanyuma nkaba nararokokeye mu karere ka Kayonza mu murenge yari sekiteri Nyawera ubu ni umurenge wa Mwiri ubu rero ntuye Kacyiru mu kagari ka Kamutwa mu mudugudu w'Urugero yego hanyuma ni ukuvuga ngo jenoside yabaye mba mu karere ka Kayonza nyine mu murenge wa Nyawera ubu ari wa Mwiri yari Selire Muhozi mu ntara y'Iburasirazuba ni ukuvuga ngo jenoside yabaye mfite imyaka ntangiye umwaka wa 20 ndetse nari mfite n'umwana mu nda nacyo cyatumye mvuga ngo reka mbere yo kugira ngo tuganire tubanze dusenge imana kandi tunayishimire pe mu by'ukuri nari mfite umwana mu nda mfite ndamezi atatu n'amezi n'iminsi nka 10 nka 20 na kubera ko yavutse mu kwa 9 2094
kwitari 10 nyezo kwa 9 muri 94 urumva ko rero genocide yabaye mutwite yego ubwo rero nshima imana umwana wanjye ariho ni muzima wenderetse ikibazo kihungabana uryo umubyagize ikibazo afite umwana mu nda n'umwana ikibazo kimugeraho ya birumvikana bya afekita n'umwana yego yabanje muri primaire yagiraga akantu ko kujya ku ishuri ya mwarimu yagira ngo aramukanga yamwerekka ko akwiye gukurikirana amasomo ubona yihugiyeho ubona cecetse umwana akajya sohoka mu ishuri agahega isakoshi akajya kuryama mu bihuru ariko nshima imana kwera ko muri primaire yagiye adindiramo ariko ageze mu gatanu primaire yatangiye kugira ubwenge pe kuryo naje gutagazwa no kubona abayi wa karindwi kandi ubundi yagiye gaza mu banyeshuri banyuma bya navyo bishimira imana bariho naranamushyingira harariho umwana w'umukobwa yitwa mukurwa Obedia ubatuye ku Ruyenzi okay atuye ku Ruyenzi ni byiza uri kutubwira ko ushima imana ko ariho kandi namwe muriho ni byo gushima imana yego reka ndebe rero nca kumenya urugendo rwawe mwakira gihe ufitwe inda ya mezi atatu birumvikana urugendo rwawe mwabirabihe rwabaye uruhe urugendo rwanjye muri biri ya bihe ni ukuvuga ngo genocide indege Habyarimana yahanukanye na Habyarimana apfa yanutse ku itariki 6/2 ubwo nuvuga ngo nyuma yaho ariko mbere y'iryo hanuka ry'indege hari hamaze iminsi ngo hakorwa inama twabyumvishije ari uko batangiye kuza kutwica kudutema batema abagenzi bacu natwe ubwacu noneho nyuma yaho hatanzwe itangazo yuko ari umushyitsi ari hari inshuti yanyu iri mu rugo nta muntu wemere kuva muri urwo rugo buri muntu wese agomba kuguma aho ari iryo tangazo ryatangiwe he ritangwa nande iryo tangazo ryatanzwe ku rwego rw'igihugu riturutse mu buyobozi bukuru bw'igihugu urumva niba perezida atanze amabwiriza mu rwego rwa gisirikare aratangwa mu rwego rwa gendarmerie aratangwa mu nzego bwite za leta aratangwa hatangwa ayo mabwiriza ko nta muturage wemere kuva mu rugo haba n'umushyitsi waharaye ubwo twagumye mu mago bari bavuze ko bafata yavuye mu rugo rehute bamwica ariko ntihavuzwe impamvu mugomba kuguma mu rugo mwarabimenyeshejwe gusa twarabimenyeshejwe kandi tumenyeshwa nk'itegeko uri burirengaho agomba kwicwa hatangiye imodoka zikora patrouille imodoka zikora patrouille zabaga zirimo abajandarume izindi zikaba zirimo abagabo bitwaje ibintu bita nta mpungano y'umwanzi nta mpungano y'umwanzi byabaga ari ibinyundo bikoze mu giti bikwikiyemo imisumari ku rutwe runini rwabyo hakwikiyemo ibisumari cya kindi harimo n'abantu bagiye mbona bagiye babikubita iyo bagiye kubita umutwe ya misumari yacengeraga murumva ko umuntu atabaga muzima iyo umutwe wapfuye burya igimba ntabwo gikora nta mpungano y'umwanzi niko bakitaga icyo ubwabo nibo bakese ngo nta mpungano y'umwanzi kugira ngo tubisobanukirwe neza byabaga bifitwe na bande iryo zina ryaje ku ryavuye he kugira ngo ryitwe byitwe gutyo ngo nta mpungano hari abantu bari bageze abashyaka atandukanye wenda bibaye byiza cyashe bize kudukundira na mbere ya genocide yo kwiba gihara amateka buri anagiye mbona mu maso yanjye pe urumva ko genocide bana ifite imyaka myinshi ituma rwose ngira ubwenge nta kibazo dusangizaho wenda turaza no kujya ku mateka yanyu ariko mwatubwiye nayo ngayo mwagiye mubona n'amaso yanyu ibigaragara nuko ngo izo nta mpungano z'umwanzi bazise ayo mazina bazise ayo mazina biturutse kuki kubera ko batangiye kubikoresha mbere kandi haberaga inama icyo gihe bazitaga ni mitingi ninki mitingi mitingi niko bazitaga ngo hano hazabera mitingi mitingi yaje ku iryo zina ryaje kugiye cy'amashyaka igihe cy'amashyaka urabize ko haje amashyaka haza peri haza za PSD haza mereni de yo risanzweho yari ya Habyarimana haza za sederi za permehutu n'izindi za sederi zo ngizo washyiraga ngo kugira ngo wemere kujya mu shyaka ryabo bashyiraga intoki ebyiri mu bazuru washyiramo intoki ebyiri mu bazuru yawe yajyamo bakemera kukwemera muri cyashaka rya kugira ngo winjiremo naho ubundi zitagiye mpanaga bakwa ntago babaga bakwemeye ubwo rero nuko ngo nibwo za ntamugano nizo bwo zakozwe zitwa n'amazina zirabazwa zikorwa zagiye zikorwa mbere urumva ko ni igikorwa cyari cyarateguwe ushiro sinde ni igikorwa cyari cyarateguwe mbere na leta yari iriho nuko ngo za ntamugano zarabajwe imihoro iragurwa hiracyazwa igenda badiplasa mu bice bitandukanye by'igihugu kugira ngo izabone uko ikoreshwa genocide kubera ko bice byose by'igihugu amanama yakorwaga yabo ategura icyo gikorwa cya genocide kizakorwa
ubwo rero nuko ngo nta mugana z'umwanzi giye mbere na binazibonye gatete yabonye baragakomine murambi ko mende murambi yari bangikanye ni yarukara icyo giye akare kacu kitwaga rukara yego ubwo rero gatete hari gihe yakoze amanyaga yo kugenda hohotera abatutsi agahotera nabandi bantu bavuga rumwe nabo naba bandi bandi bagiye bafungwa mu byitso habaga harimo abatutsi benshi pe n'umuhutu umwe n'umwe utavuga rumwe na zantera hamwe muri wa mugambi mubi wabo bajyaga kugenda bahohotera ubwoko tutsi ubwo ngo ngo gatete yakoze ibintu by'indenga kamere byo kugenda bahohotera abandi akabatwara mu modoka kandi bakagenda ntibagaruke igihe cyaje kugera rero bamukura ku buyobozi Habyarimana avuga ko abayegujwe mu gihe kito kitaramenyeshwa igihe azasubira mu buyobozi urugo Habyarimana yaje kwishyira mu biro bye n'abayobozi bye by'ubuyobozi kubera ko hamanutse imodoka ndayibuka y'ubururu y'idayihatsu hari ukuntu bambagara imikoba bakayambara hano ibintu by'ibikoba bagenda bifashemo mu mpande gutya bifashe ku modoka bakagenda banagara gutya ikibuno cyenda gusa n'igikora mu muhanda ubwo ngubwo bya bihiri nahoze nkubwira ngo ni nta mpongano babaga bafite mu ntoki mu mbaboko afatishije ukuboko kumwe ukundi agufatanye na bya bikoba afatishije ya nta mpongano ni naho twahereye tumenya ko byitwa nta mpongano kuko twebwe ntabwo twari tubizi nta mpongano y'umwanzi ngo sha hakabwa bageze muri santire ya Kayonza bakabizunguza ngo sha ngo nta mpongano y'umwanzi ngo rero ngo bari bagiye gusubizaho gatete ku buyobozi byanga bikudagomba gusubiraho cyane ko urumva ko kuvuga ngo baramukura ku buyobozi bari bamweguje kugira ngo bereke abantu ko byakoze bitishimiwe ariko n'ubundi mu gusubizwa ku buyobozi nta twavuga ngo nta nama yabaye yereka abaturage ko wa muntu koko yahanwe ikindi yaba yahanwe yakoze ibintu bidashimishije ntabwo yarashushwe ku buyobozi ubwo barashatse undi umusimbura hagashyirwaho undi ubasha kuyobora abaturage bakagubwa neza ubwo rero ibyo bintu by'ibihiri nibwo twamenye amazina yabyo nibwo twabibonye niyo babaga bakoze inama za Imerenide babaga bafite ibyo bihiri bamwe babyitwaje ariko cyane cyane mbere ya jenoside njye nibwo nabibonye berekera hehe imurambi pfiyo ngiyo murambi karakare kabanyikanye na rukara ariko bacaga muri Kayonza hari iwacu bamanuka berekerayo nibwo twabibonye nibwo twamenye n'amazina yabyo iyo babaga bagiye bajyanye ibyo bikode ariko icyo nta wenda ntabasha guhamya cyane mu modoka ntibagurabaga harimo n'imihoro gusa nuko harimo abantu batwaye icyo gihe ndetse banapfuye kubera ko bajyaga kumanukayo abantu batangiye gushimutwa abazamuka bahugiraga kuri sitasiyo ya Kayonza iyo bita Fina yari sitasiyo y'abarabu ubwo ngubwo ugasanga bamwe bahahungiye ufite imodoka yafashaga abagenzi be akabazana akaba kure pfiyo ngiyo ubwo abasigaye se kanaka yabayeho ese arahariye se yahungiye hehe harimo ababuze muri icyo gihe mu by'ukuri yayo makuru ndayafite kubera ko hariho na bamwe twahaga ibyo kurya ababyeyi bacu bakabibaha inshuti zikabaha bariranya n'abana mbese ubona nabo bahangitse abandi bana rero kubirya kubera impagarara y'umubabaro bafite ikibazo bahuye nacyo ubwo rero ibyo ngibyo byaje kuza kugera ku 1994 ngira ngo amateka ya gatete arazwi gatete arazwi kubera ko ndumva ari mu bantu baciriwe urubanza n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha muri Tanzania hariya ndumva ngira ngo amateka yarazwi cyane pe yari umuyobozi utari mwiza pe ubu ntakiri umuyobozi wenda se navuga ko ari umuyobozi ariko yabaye umuyobozi warazwe n'amateka mabi ya jenoside ndengakamere hari ibyo tutabashije kubanesha amaso ariko dushingiye ku makuru twamenye ndetse nayo twabonye mbere nk'ayo ngo yo kugenda aroba abantu akabica buhoro buhoro n'andi ngira ngo ari mu manza zarahari mu batangabamye batandukanye ndumva arimo gatete yabaye umugabo mubi rwose wakoze jenoside mu buryo butandukanye ariko bugayitse ubwo rero ibyo ngibyo byaje kuze kugera kuri 1994 noneho ho abakuraho njye njya nibuka ko ku musozi wacu wa Nyawera haje abantu bazana lisansi mu bugereni no mu jerekani ni ukuvuga ngo abiruka babashe kugira aho bihisha icyo bakorerwaga ni ugutwikwa reba lisansi nawe tekereza uko lisansi yotsa byabaga ari nko kuzimya buje niko njya numva icyo kinyarwanda bamwe bagikoresha no kuzimya buje cyane pe gatete ni ukuvuga ngo hariho iyicarubozo ryagiye rikorwa kuba babashije guhunga bavuyayo twabonanye bacitse ku icumi ariko navuga wenda nubwo ntazi ko nyuma bakomeje kubaho ariko bageze Kayonza bavuga ko bagenzi babo babishe hariho wenda n'abo nk'inkotanyi zaba zarasanze bicaga abantu bariza bakabasonga ku bisongo bakababamba ku mihanda inkotanyi ngo inyenzi nihe zihagera zari zitwa inkotanyi icyo gihe bari bakizita inyenzi
ngo zifite imirizo ngo zifite abatwe nk'ayinga ngo nizagira zireyo ko bene wabo ngo bahagaze ku mihanda bazitegereje ese icarubozo bicaga abantu banyuza bakabasonga ku biti bakabishinga bakabishinga ku mihanda ngo izo nyenzi zizagira zireyo ko bene wabo bahagaze babategereje kandi urumva babaga babishe mu buryo bugayitse ukomeye cyane ubwo rero ndavuga ngo muri ayo mateka 94 yewe byaje komeza bihereza na komine rukara yacu twari dutuye mu cyo gere komine yari komine rukara ubwo nubwo yiswe Kayonza hanyuma ubwo mpambara nawe ntiyihanganye ubwo ministri wacu yitwaga mpambara ja yaragiye no mu gihe gito rwose ariko nubwo ngo ubwo nubwo ngo mbega keretse komine giti ni komine imwe ngira ngo mu gace ka byumba niyo yabitarakoze genocide ariko abandi bayobozi bagiye bagenda bahererekanya ubwicanyi mu buryo bwifatanya bikorwa bya nyine kare ibintu bari bateguye n'abantu babo bateguye nyine bavuga ati buzajya gukora ibi n'ibi n'ibi hanyuma rero wari ukutubwira ayo mateka bagiye ubona yaranze ibyo bihe ubibonesha amaso yawe none reka twitse cyane kuri wowe bwite genocide bayo ufite imyaka 20 uratwita inda y'amezi 3 nari navuze ngo urugendo rwawe none rwabaye uruhe mw'icyo gihe murakoze urugendo rwanjye nuko ngo ku itariki 10 z'ukwa kane 1994 nibwo baje kudutema urugo rwacu papa wanjye yitwaga Kariha ya Godifroa mama wanjye yitwaga Kantengwa Violette ubwo ni ukuvuga ngo mu rugo rwacu twari abana batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu ubu ngubu turiho turi babiri ariko abandi muri kijya gihe barabishe uyu nguyu uriho wa kabiri ni musaza wanjye nkurikira bwa kabiri we ntago yabaga mu Rwanda yaragiye mu Nkotanyi 1992 ubwo bivuga ko mu barokotse mu Rwanda ari gegenyine warokotsemo kubera ko nanjye bankuye mu mirambo ubwo rero twatemwe ku itariki 10 kubera ko ku 9 baraje bahageze iwacu babahaye inka babaha 12,000 inka y'inyana rwose nziza babaha imifuka y'ubunyobwa 2 baratubwira ngo baratobabariye ndetse benshi barahageze kubera ko mama yari umubyeyi ugwa neza cyane pe no mu gace buragira ngo ntabwo hapfa umuntu ariko ntihapfa izina mateka ya mama arazwi cyangwa ya data ariko barahageze baravuga ngo ntabwo batinyuka gutema ngo kakantengo ngo yaratureze yatugire neza ubwo ku itariki 9 baragiye batwara ibyo bintu 12,000 imifuka iriho ibinyobwa n'ishashi y'inyana baragenda naho ubwo ngubwo hari igitero cyari kibuye n'umugabo bita mu Rwanda Shyaka Bosco yari umwana w'umugabo bita Rusenya Nteko Karemera Karemera mirongo aho zari umwarimu ariko Bosco we yari directeur ubwo ngubwo rero Bosco nguwo yari umwana w'umuhungu umusore ufite ubumenyi ufite imbaraga ku buryo barinjira mu rugo ku itariki 10 ubwo ndavuga ku itariki 10 yarafite umuntu wica abantu nta bumenyi abafite yari yarize mu by'ukuri yarasobanutse ntabwo yakagombye kuba yarakoze ibiriye ahubwo twe niyo mpamvu tuvuga ngo uyu munsi dushima imana yaturokoye dushimira iyacyuye bariye ubwo hari impamvu dushimira n'iyashigaje bamwe mu bicaga ngo barebe urugero imana yifuza kugira ngo iha abanyarwanda babeho kandi sibo baturimye mu by'ukuri nubwo batwicaga ariko imana yari ifite urugero igomba kuzarokora nabyo tubishimira imana ariko ntacyo wenda n'abasigaye bajye babireba bavuge bati urya ibyo twakoze ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza burya ntihakagire n'ikibi ngo ikibi ntikigahore ariko ntikikanahere reka abantu bajye babyibuka ari nako kwibuka tubishimira abantu bajye bibuka ibyabaye ariko tubibwire namwe b'abana mukiri batoya ibyo byose mu rugero mbona unganamo ni amateka urimo wumva ariko ku maso ntiwabibonye ariko twishimira ko abantu babimenya nyine kugira ngo bumve ubwo bugome ndengakamere bwabayeho bwe kuzongera kubaho ndetse bakore banakundana ariko cya gihe Rusenya mu Bosco kwa Rusenya Nteko yaratemaga niwe atagaga amabwiriza we yazaga ahamagara no mu mazina y'amabatiranyo y'amakristu aya amanyarwanda yaravugaga yabaga afite igitabo akavivura agatera vie registre se twaba twari tunazizi yabaga afite urutabo runini rwa na registre ubonese akavivura ubuze agashyiraho akabazo urugo rwose yabaga aruza amabatizo n'amakristu amakristu n'amanyarwanda yose yabaga yaza n'uwabaga afite inda rero avuga ngo muteme izo nzoka hatazagira niyo kizashibuka ubwo rero mu Rwanda Shyaka Bosco ngo niwe wari uyoboye igitero cyatwishe ku itariki 10 wa udahore yanyuze yari yahayogoje ufite inda ufite agahinja
yewe nakana kakiri gatoya ntawe yababariraga bara baramwise ngo ni muburampuhwe muburampuhwe eh mu mwanya kugira witwe mu Rwanda cyaka ngo ni muburampuhwe waho muburampuhwe wageze ngo ntabwo urumva ngo nta niyo nka ntisigara ubwo rero ku itariki 10 ni wayo igitero kishe iwacu mu rugo uvuga ngo bishe papa bica mama bica musaza nyigaga muri university butare bica mukurangira nakurikiraga kwera ko uyu nguyu uriho namukwikiraga ga kabira umwana wa kabiri wacu ngiye wacu mudaba abavyeyi bagenda ruwa kandi bica wahurikiraga nundi muhererezi twara abantu batandatu ubwo nukuvuga ngo hapfuye bane basigara babiri mwese cyo giye mwari muri mu rugo nuvuga ngo twari batatu turi mu rugo kwera ko uyu nguyu uriho yaragiye mu gutanye ntago yarari mu Rwanda ubwo rero mu bana batanu bari bahari nababyeyi babiri mu rugo hari numukozi ariko naba umuryango wacu urubuga ngo nigiye genyine warukotsemo kandi nanjye mu buryo narokotsemo nuvuga ngo baradutemye rwose Bosco ntago yashaka ko hasigara no mundu umuntu umuntu atema gutwite ntago byari byoroshye pe nuko Bosco yavugaga ko rwose ntari yo kwisigara baradutema twese bashyira hasa aho ngaho ndetse jyewe nabanje kubasaba n'imbabazi kurikije uko ndora bimeze ariko buriya nkunda Imana pe kandi nshimira Imana ko nayinkunda narabwiye ngo nibambabarire mbanze senge ngiye buriya numva numfite umuti muri mibyaha ndagira ngo niyeze nibura nzabona Imana yanjye mu maso hayo ngiye mbakanamwe mwaza bambwira ngo ngo uzabona Imana wowe yo ntizabona Imana ubwo urayizi ntiyego ndayizi uzayibona tungaho tayanjwe bakabwira ngo ngaho ni ntayanjwe ntago ntayanjwe ndavuga ndabwo nti mumbareho akanya gato kangana na nyirama ningire mfukame nsenge namwe mbasengere ngiye nzabona Imana yanjye kandi byo mukora ntago mubizi cyangwa mubona mutema isura mufite ntamwe muyambaye mwumva nta soni bibateye ariko ntacyo reka mbasengere ntabwo mwahereye ejo saa 10 mwica basaga nanjye ntacyo reka nsenge wabibabwiraga abandi bose muri famiye bamaze kubatema rwose imivu bahereye kuri mukuru wanjye yitwaga Mushimiyimana Josiane bari bamaze kumutemera imbere y'umuryango haraga pasiparo bagaconze ruguru no hepfo no haruguru harimo umwanya mu muryango habaze n'igihe ndibuka ko arigeze nsubira nsanga amaraso birakijimye byahabaye imbanda kwa akora kwa ngo badutemeraga muri pasiparo ariko bamutembera hajya nko mu muryango hatari pasiparo ari nabo bahereyeho narapfukamye rero ndavunika nubaha Imana singe ahantu bantemye hambere naha ngaka kukubo kubona bahantemye nifashe gutya ne nifashe gutya kwa ko baratemaga amajosi akagwa mu gatuza batemije sikunama ubwo bakomeza bagatemagura cyane kugeza ubwo urangije hariho n'igihe batemaga kubara nka mukuru wanjye rwose wabonaga riri hagati ngo ririveho burundu rigwe hariya hirya ubwo rero nahaye Imana icyubahiro rwose ndasenga ndayubaha ndasenga nge bantemye buriya mfashe ku ijuru sigutya napfukamye ndimo gusenga ako akaba hari umugabo wari urimo nkuru urambwira ngo ariko ngo wakwemeye nka gutwara ngo hanyuma ngo nkakujyana ngo ntibaguteme ndaje ndavuga intege ndumva nabyemera ndaje ndavuga ariko nubwo mbyemera ngiye gusaba ngiye kugusaba tugirane igihango ndabwo igihango ndi bugusabe urakinyamira tukinywane ngo yego ndabwo ntino igihango ngiye kugusaba kandi ukanjyana pe aho ushaka aho uzajya ugerekeza niho nzajya njya ndagira ngo ngusabe kwa kumuryango wajya bamaze kutema bose nigiye batemye bwa nyuma ni nk'Imana ashatse kugira ngo indokore pe ndabyare n'ubwanya wo kugira ngo mbanze naniyeze arambwira ngo yego ndabwira rero urabona uyu muryango wanjye uri hasangaha wose uryamye hasaha mbabarira ubyutse ngusezireho mbabwire ko ngiye basigara hanga natwe tugende aho uzajya unjyana niho nzajya njya aranje ngiye kwara mbona ararebye ahise akambye agahanga nibarambwiye ati yaribwiye ati uyu munyazi abwiye ijambo ridashoboka kandi n'ubundi agiye gupfa ahita yije mu gahanga atangira kundeba nabi ariko kubera ko n'ubundi numvaga napfuye ntacyo nshigaje ntacyo naramiraga nta mbaraga zindare bukoreshe uretse gusenga Imana nk'uko nabibabwiye kandi n'ubundi nta kindi nakoze haraje ramwe ngo ariko ranyumvirara ubwo se cyane cyo wagira ngo tumware igihango ngo ahubwo ngo ndakwihora baguteme ngo nibuteme ko ngujyana ngo hitamo kimwe cyangwa ngire baguteme ubwo bari bamaze kugutema hano ku kaboko bari bataramara kuntema ku kaboko ubwo nigiye bari bashigaje njye n'abandi bose bamaze kubatemba ubwo rero naramubwiye nti rero niba bidashoboka ntacyo reka nsenge mu ntembe ntabwo njye ntinya gupfa icyo ntinya ni cyaha gusa kandi gupfara ni cyane ikibazo reka nsenge nahise manuka hasi ndapfukama dasenga rwose nubaha Imana ndahumiriza kiri ukuboko ku rutugu nk'umuntu usenga ariko Imana ibone buri Imana ikora nk'Imana ndashyize ukuboko ku rutugu siko kwanyingishye ariko urabona ko nashyize ukuboko ku rutugu nuko nakamye nsenga mpumirije
ntabwo nari bureba ntabwo nabe gaho batema kandi ubundi kwa ko bari batuzengurutse hose bavuze ngo dukujya kwiseta ahaga dukozeho ruziga nta wundi bwinyagambiro nari mfite pe ntakinyere mukorotse gusenga imana kandi numvaga giye gufa ntacyo bintwaye kiratse kwanza akasenga gusa nkiyeza aho nari mfukamye aho ngo ndibo gusenga rero baramubwiye ngo ariko gira vuba kutarimo kumutema uragira ngo tumuteme nawe tuguteme ngo biragaragara ko udashaka kumwica ngo gira vuba se uwavugaga nandi misengesho ariko numva natwawe pe numva nta bundi buzima ndimo ubuzima bwanjye ndimo ari bwo kwiyeza nkabona imana cyane ko mu ijambo ry'imana ko dutegereza umuzuko nkuko tubyigishwa ubwo rero yaje kusubira inyuma arandema we nubwo ntemye muri uruhande yandemye nturutse inyuma nta agapapiye mushwari harya wazanye ngo umfashe ntako nyibagiye nakuzana agaswara numva ntagiye gufungana nako nagendanye nuko ubwo ngubwo narapfukamye ndakomeza ndasenga nawe yigiye asubira inyuma araje arantema harimo abantu bajyaga bambaza ngo ariko ngo temere imoso bakagira yaranturutse imbere oya yaranturutse inyuma kuko yabanje kumfata ku rutugu yabya mfata ku rutugu ndetse nkanemera kujya umwereke ko turi bujyane ariko yasubiye inyuma arantema antemye nanjye nikubita asanga aho hepfo y'abandi bari bamaze kubatemera ubwo nyine badusiga aho ngaho batangira kwinjira mu nzu batangira gusahura ibintu ariko nubundi bari bazise ko upfuye bari bazi ko mpfuye ibyo ari byose kubera ko batemye mu mutwe batema hano mu rutugu kandi mu byukuri ase ko batemaga ku mashosho horejo sirivuyeho ubundi ngira ngo wenda nuko ukiri mutoya ariko kuba twumva ubundi kera n'uyu munsi wa none hangaha hari umutsi uba hano mu musaya niyo ukozeho ubundi wumva utera ugira ucyurabye uriya mutsi ngo niyo umuntu ngo hariho n'igihe umuntu ashobora mu Rwanda ntabwo yafite nta nkoni ngo ashobora kugukubitaho n'ingumi ugahita upfa ubwo rero batemaga bashaka amajosi bashaka azagira mivumbizo bwizo ari nayo mpamvu naguye ukabona batemagura batemaga ku rutugu bashaka ijosi kubera ko naguye ijosi rigahita rizamuka ntabwo rya josi baribonye baravuga ati dushake ngira mivumbi urakomezaga cyari icyerekezo kimwe kuryo n'abantu bamboraga ko yaturetse imana igira amaboko bigaragara yuko rwose bari wapfuye ati se ubwo ngira mivumbi bayihishije gute ndavuga nti ntabwo bayihushije ni imbaraga z'imana zandengeye ubwo rero nuko ngo barantebye baradutemye twese badusigaho ngaho bamaze kudusigaho ngo binjira mu nzu gusahura ibintu muri kwa kwinjira mu nzu bagasahura ibintu barabitwaye ndetse ntangira kumva amafirimbi arimo avuga bamwe bahita amafirimbi bahita amasifure bijyanye n'ikinyarwanda abanyarwanda bakoresha bitewe n'agace batuyemo bakazajya bayavuze ari benshi bamwe bageze hanze y'irembo bamwe bazamutse ngo mutebuke twihembe bafite ya masefuri bakongera bakayavuze bahamagara ngo tujye kwihemba ngo ku nka za musari ubwo ndumva bavuye mu rugo hari ahantu hari umuhanda uzamuka ruguru ukagera mu nzira atambikaga ruguru y'iwacu kera abantu bagiraga imbuga nini bakagira imigenderano imiharuro imihanda miremire iri bugere mu mihanda ku buryo ugera ahantu utigeze ukandagira mu bintu by'ibyatsi ubwo barazamuse ruguru aho ngaho bahabagira inka y'umugabo bita musare habaga uduti tw'imisagara imihengeri ubwo barazamuka bandi bavuze amasifuri ngo bahamagaraga ngo basigaye inyuma ngo bazibafate ngo bajye kwihemba ku za nka za musare ubwo barazamutse badusiga aho ngaho muri kwa kudusiga aho ngaho gusa abaduteruye ntabwo njye naje kubamenya ako kanya ahubwo nabamenye nyuma wari wumva se kiba wari utwite nta kibazo wari uri kumva cyageze kibakunda mu by'ukuri nagize ikibazo pe buriya nari maze n'icyumweru kimwe mvuye mu bitaro by'i Rwamagana buriya ngize inda yaje kungwa nabi nubwo yari iya mbere yego n'ubundi wenda na nyuma abandi bana nagiye nabyaye ngenda ngubwa nabi mu kugira inda ariko kubera ko yari iya mbere no gutwita urumva ntabwo nari nzi ibyo ari byo ariko imana yaramfashije hagati aho ngaho nari maze icyumweru kimwe mvuye mu bitaro narakabe cyane narabaye nk'akazungu kubera ko nibuka yuko uwo murwanashyaka Bosco abandi bari bamaze kugenda babahishura buhoro ariko bamwe batarabageza mu rugo kubera ko baratuzanaga bakavuga ngo ribadukusanyirize ku iseta ni ukuvuga ngo rero iyo araje ngo François haje abantu baza mbere ye we ntaramubona baravuga ngo François ngo rihe ngo François nari natitiye ndimo mpinda umushyitsi kubera kwa kuba mu bihuru yambeho rwa rume twazindukiye mu gicu twagendaga nijoro tujya kwishyisha mva ngeze aho numva ngiye kugagara pe ndavuga ntako niba ari gupfa n'ubundi ni ugupfa banyice ngiye kwarambura abantu baje babaza ngo François buriya muri ya myaka yacu
nta muntu wapfaga guhamagara undi zina Françoise rigira ibatiranyo mbese rigira Kristo wabatijwe mu itorero usengeramo twakundaga kwitwa amanyarwanda n'ubu hari uduce twinshi ngira ngo mugiramo mugasanga abantu bitwa amazina y'amanyarwanda biswe n'ababyeyi we yaraje ngo Françoise ndababeshya ngo nguwace inyuma mu cyanzu mucyanzu rero ibyo byabaye utaratemwa eh ntaratemwa ubwo rero hahandi Bosco yaraje ni nabwo nabashe guhita mubona bangeje aho ngo bagiye kudutemera nabwo rero ntomwitegereza neza kuko turebana uko nguko ariko yaraje ngo Françoise ni uwo nguko ngo mu muhagurutse mbuzane mwahise mfata hano ndafata hano bamfata n'ubugome bamfata n'uburoko rwose barakaye ko narimbabeshye ngira ngo bamwe bumvaga bantemera aho ariko ubwo n'ubundi Imana ari bundokore uko biri kose kuba ko n'ubundiho ugura bagije aho ngaho imbere noneho aho badushyiraga mu mbuga imbere y'umuryango kuba ko urugo rwacu rwari rufite urwo inyuma rukagira n'urwo imbere imbere aho ngaho y'umuryango inzu niho badutemeye mu rugo rw'imbere nibwo namwitegereje afite n'igitabo rwose yahitagara mu gitabo ahita atera vi ngo mubashyire ku isita mubashyire ku isita mugire vuba ubwo rero bamaze kudutema badusize aho ngaho ahubwo nyuma yaho hari umugabo witwa Kamari Kamari rero naje kumenya ko mu bantu bateruye iyo mirambo arimo nabibwiwe n'uwo bitabankundiye ni wambwiye muri iriya mirambo yose y'uwo muryango wacu nuvuga ngo giye iyo mirambo jya kwivanwamo nayivanwemo habanje kuza abantu harimo na Kamari ubu Kamari twa Kamari Pierre yaratuye ruguru yacu gugasoka kari hirya yari umuhungu umugabo itarugera inyange sostene ubwo ngubwo yaje iwacu ariko nduvuga ngo sinzaba bazanye kubera ko uwo mama wankunde wankuye muri iyo mirambo waje kunkura mu mirambo yayinkuyemo Kamari yazanye n'abandi bantu baraturundanya baraje icyugi bari bakimanyu hasiga hagace gato bakagarura ku muryango ariko bankundiye kubera ko yari umubyeyi utunzwe n'iwacu ni wawundi wazaga akarya ibyo kurya yabikoreye akarya ibyo kurya atabikoreye mbese yari umuntu wibera mu rugo kubera ubugira neza bw'ababyeyi bacu nta kibazo yagiraga ku buryo ariyo asagaha tudahari yajyaga mu murima yafataga isuka akajya gukura ibijumba mu murima akajya kwitekera nuko noneho rero ageze mu rugo ngo asanga imirambo iwacu iragaramye yose irambaraye aho ngaho arebye ko ariho hantu bari bamugaburiraga bamutunze bamumenyera ubuzima bwa buri munsi arababara arebye agahinda kuko adusanze ngo abona ntatabasha kujya mu murima ngo ajya gukura ibyo bijumba cyangwa ajya mu rutoki ati mu gitoki aravuga ati ariko ko hari abakungu benshi hari abakire benshi hatwa kwigira kwa Kamari izo ni nzira Imana yagendaga inyuzamo abantu babashe kumfasha bakankura muri ya mirambo kuko bankundiye ngo niwe wankuye mu mirambo bankundiye bari batuye munsi y'iwacu yari umugabo yari umukobwa w'umugabo itaba butaza ariko Kamari yarahubakiwe inzu y'uburushyi kubera umugabo si wo Imana yigiraga yajyaga mukubita kamutwika yaranamuciye n'amenyo handa afite ibihanga kubera inkoni nyinshi babonye agiye kumwicara bamubakira aho ngaho iwabo ubwo rero abonye wacu imirambo irambaraye gutyo wagira agahinda kenshi kandi abona nta zindi mbaraga yabona zo kubasha kujya mu mirima yacu arazamuka aravuga ati reka nigire muri bariya bakire bandi kwa Kamari aho mu bakungu ati naho ibyo kurya ntabwo ndi mu biroyo uko biri kose arazamuka iyo ni ya Mana impamvu yanguye iyo ni ya Mana reba bankunde yo kuyihagera yabo ni wacu bimeze gutyo akajya kwa Kamari kwa Kamari yagiye rero niho yakuye amakuru yuko abantu bacu bose babishe ngo habe n'umwe abashe kurokoka ariko ngo harimo umwana umwe ngo ugishyushye Kamari yageze mu rugo bankunde bagiye agiye gusaba ibyo kurya ahageze asanga Kamari arimo araganiza umudamu we yitwaga Gyoshye ngo shanga umuryango wo kwa Kari haya ngo bose bawishe uzi ko nta n'umwe wavuyemo nta n'umwe yavuyemo ngo cyakora harimo umwana umwe buriya nkiri muto nitwaga ikizindiro bita Diorene n'ubu ngubu harimo abantu bakiri inyita kubwo kubaha ababyeyi no kubaha abantu bakuru rwose narayikuranye n'ubu ndabyitaba noneho bankundiye ngo biba bimuguye mu matwi ati Diorene ngo harimo umwana umwe ngo Diorene ngo aracyashyushye ngo ibyo ari byose buriya niba utarapfa ngo uriya nawe araza kunoguka ngo akonje nk'abandi bose ngo naho abandi twateruye ngo bose bari bakonje ngo bakonje babaye butita bankundiye yagiye agiye kwisabira ibyo kurya ariko abahakuye n'amakuru uvu ko Imana yakoreshaga abantu batandukanye no kugira neza bari baje kubaterura kugira ngo babajyane hehe icyo gihe baza baturunda ahantu bunye zitangira zikabona iyo mirambo nawe baguteruramo banteruramo ariko agiye byumvikane kwa Kamari mu banteruye ko yako yari arimo yanteruyeho aravuga ngo umwana bita Diorene ngo niyo yinyu gishyushyemo gake ngo ariko abandi bakonje ngo babaye butita ubwo ngubwo bankundiye ko yako yari agiye kwisabira ibyo kurya abahisa amenya ayo makuru atyo ayamenye kubera rwa rukundo n'ubugwaneza yagiye akura mu rugo rwacu hariho kuri ibyo kurya ariho mbese pe
yari umubyeyi utunzwe n'ababyeyi bacu kandi bamufasha mu buryo butandukanye bw'imibereho ye ya buri munsi. Nuko bankundiye ibyo kurya niyo wabinyibwiriye, arambwiye ati genda ubwo bampaye ibyo kurya, nabyakiriye ntabyakiriye, numvaga nta kwihuta nkaza hagukuramo ya mirambo, ubwo wenda ugihorogoma wenda tukareba niba hari icyo twagufasha. Ariko nimaze kumenya amakuru y'uko wowe ugishyushye, ati kandi kamaravuga ngo ntabwo urapfa, bigaragara ko bari bavuye iwanyu koko ngo mu mirambo y'iwanyu. Nonese kuguterura uri muzima bakakujyana bagushyize mu mirambo ngo bahagukure nyine inkotanyi zidasanga bahari bakababona, we bagenda warabyumvaga ko babateruye? Baraduteruye kabyumva, ntarubwo numvaga ko baduteye bagiye kutugira neza, kirenze ko arahandi hantu bagiye kutujugunya n'ubundi, ariko numvaga sana wapfuye pe mu byukuri. Nta mbaraga nari ngifite, sinagibasha kuvuga, numvaga kubera rwasaya ibona barumenaguye, numvaga nagagaye kurya namenye numvaga yafatanye pe ntarimo kubasha kuvuga. Ubwo numvaga ngo nari ndi mu maboko y'abicanyi, ntabwo ijyaga mbere ubundi nari mfite, numva nta kwifasha kundi, mbese nari nsigaranye muri make. Aho baduterura narabyumvaga, ariko nzi ko bafite aho bagiye kutujugunya. No kumenya ngo ndi muri ngo baturunze mu nzu muri sahagaruka hepfo, ntabwo ngera nzi naho badushyize ngo ni hantu ki, ntabwo nari mfite ubwenge butekereza ngo ndareba ngo mu nzu ndebe ko ari mu nzu bankundi yankuyemo. Nibwo yaje kuza kuzana amazi mu gacuma, yaje kundeba mbere na mbere muri ya mirambo, ayigezemo ngo byabyo kurya bamuhaye abigejeje iwabo, abigejeje iwabo ahita agaruka kuya muri ya mirambo kubera ya makuru yakuye kwa Kamari. Iyo mirambo se bari bayijyanye? Bayivanye mu rugo hanze aho bari badutemeye, baraje batujyana mu nzu yacu, ariko nuvuga ngo urugi bari barutemeye bashigaje agapande gato, kagapande gato baragakuye bakagaruraho, ariko baturundanye hepfo mu nzu. None hari uvuga ngo bankundiye we yaje ashakisha aho duherereye. Uwo Kamari nawe yari ari mu bahiga abantu ngo babice cyangwa nawe yarahigwaga? Kamari yagendaga mu gitero, kandi Kamari yigeze abwira papa wacu mbere y'uko jenoside iba, aratubwira papa wacu ngo rega mukabya kuba barebare ngo ubungubu ngo urugo rwanyu ngo kuri liste n'urwa gatandatu ngo mukabya kuba barebare ngo muhagaze mutureba mu bwogo. Ntawari uzi ngo liste ni iyihe, ntawari uzi urwo rutonde turiho ngo ni uruhe cyangwa uruvuga iki. Ahubwo papa ageze muri urwo, papa yari umubyeyi ugira amagambo make, aho dutuye hariya, aho twari dutuye hariya Nyawera, abantu benshi baramuzi, yari umugabo ugira amagambo makeya. Ubwo rero abimubwiye papa araza, ageze mu rugo abibwira mama, abibwiye mama aravuga ati ese iyo liste turiho ni iki, ese urwo rutonde ruriho ngo ku rutonde turaba gatandatu, kuri liste turaba gatandatu ngo dukabya kuba barebare ngo iyo duhagaze ngo tuba tubasuma tubareba mu bwonko. Ati sibwo ibyo bintu bishatse kuvuga iki, babitindaho ariko burya ababyeyi n'abana baraganira. Mama niwe wabashije kubitubwira, abitubwiye dukomeza kujya tubyibazaho, ariko twavangamo n'iby'abana kutabyitaho ngo tubihe umwanya tubikurure tubitekerezeho, wenda turebe icyo bishatse kuvuga, kubera ko nazira nama zagiye ziba ni ukuvuga ngo ahanini twazimenye ari ku gikorwa cy'ubwicanyi bwa jenoside gisa naho cyagezweho, ntacyo kirengeje ngo wenda uvuge uti nditabara mu buryo bumeze buti. Ntabwo ubwo rero Kamari uwo nguwo yaje mu bantu baje kurunda iyo mirambo ngo bagira ngo basibanganye ibikorwa by'interahamwe nyine zirimo kwica abantu ngo ugenzize kubibona. Ariko ni ukuvuga ngo mbere y'ibyo byose yabwiye data ko ku rutonde ngo lisite yakozwe ngo turaba gatandatu ngo dukabya kuba barebare ngo iyo duhagaze tubareba mu bwonko, ibyo yari yabwiye umubyeyi wacu papa. Ubwo rero havangamo iby'abana wenda n'abantu bakuru babitekerejeho, ariko no kuvuga ngo ariya si amakuru twahahanaga ku buryo tuzi, yamenywaga n'interahamwe zo zaracuze uwo mugambi wa jenoside. Ariko nk'abatutsi se bari bumenye babubwiwe nande, bari bubwirwa ibyabo mu bwicanyi kandi nabwo azabukorerwa, bivuga ko byari bizwi n'ubundi n'abanyiri gutegura umugambi wo kwica abatutsi. Noneho rero ubwo nuvuga ngo bamaze kutwica nyine bankundi yaje kunkuramo, ariko muri kwa nkuramo ntabwo yahise antwara ahubwo icyo yakoze ni iki, yaravuze ati ubwo nsanze uri muzima reka ngire gute, reka ngende njya kureba ukuntu nazana amazi ashyushye ukande ngukureho ibi bintu, dore imyenda yatebe mu mubiri, ati ndebe ko nakuzanira agakoma nkaguhembura. Ati ese ubu ngubu urumva umeze ute? Ariko nuvuga ngo aza kunkuramo yarashe ikibiriti, kubera ko amakuru yari amaze kuyakura kwa Kamari kandi hari amaze kugoroba, yaraje arashe ikibiriti. Noneho sinzi ukuntu nabonye umucyo kandi mbona no mu mutwe wanjye
narinsa nuhumirisha ariko mpitambona burya iyo urahantu mu mwijima abantu benshi babaho kwakunda ugira ngo impumyi iragenda burya ahantu hari umucyo cyangwa yegereye ikintu uri bukigongesha umutwe utumva haremereye nubuhumije nabwo uri muzima utari impumyi wabibona noneho mbona ikintu gisa n'umucyo muri gyewe kandi nkaba numvishije ibintu bisa n'imirindi ariko nishyiragamo ko ari yababicanye kuyakora nzi ku buzima bwahagaze kuri buri wese nuko ubwo ngubwo arasa ikibiriti arasha ikibiriti niba bwari ubwa mbere nabwo bwari ubwa kabiri ntabwo mbizi ariko nashure nuramburije amaso rino ryo ryari ryafatanye ngira ngo mukuririye burabona ko atangana icyo gihe ryari ryaraturumbutse risa n'iriryo kuvamo riza hanze kubera ikintu gisebe cyane buri yagiyasubiyemo uko nagiye mbona ubuvuzi nibwo ryasubiyeyo riba ritoya ribasha no kusubiraho riri ubu ngubu ubwo nararambuye ndambuye ko ryagiyemo nayo maraso n'iki ntabwo ryarebaga ndambuye irigiri isura mbonye mbona ari yabankundiye ubwo ngo ntibwahise bubikurura nawe umwabi kibiri tuburazimye arongera arasundi arashundi wa kabiri ngira ngo urabibona ko iyo umuntu urya yegereye umuri wowe uri hirya yarwo umutaga kuri no kumenya uwariwe noneho uri umuri kwako yarwo ari hafi y'amaso ye muri ibyo mbona ni bankundiye bitamuhamagara ndabwira ngo bankundiye ngo iregagiye ndi muzima ariko nabivugaga nyine ntabasha kurekura ururimi ubu nuko ndi muzima nyine ariko icyo gihe byari bimeze nabi nabivuze mu buryo bungoye ariko ndabivuga nabivuga yahise ahuha wa mwambi wamwambi yarawuhushye wamwambi yarawuhushye arahuha arawuzimye awujimije ariko isura nari namaze kuyibona ndaje ndamubwira ga bankundiye ntago napfuye ndi muzima cyose ubundi hari umuzima uvuga nge ndi muzima ariko nabivugaga buryo bingoye ariko abasha kubyumva ahita yongera arasa cya kibiriti arasha cya kibiriti abona ko muri ba bantu barunza kuyakurumva n'umuntu wari utuzi yari nk'umuvandimwe ariko nabivuga nibuka ko yarashowe umwambi arahita awuzimya awugezayo ahita arasa ndawufata mu menyo arangira amfata n'amaboko abiri arakurura akuruye ndataka kuyakurumva umubiri wose wari wahiye ari ugukurura byabise bijya mu rutugu hano birababara ariko akoboko akuruye kundi kw'imoso nako bagutemye ariko naratatse gusa ubwo kubera ko numvaga na wambabaje ariko mu by'ukuri yambabazaga akurura gusa agira ngo nkure muri iyo mirambo kubera ko kwa mukuru wanjye yari umukobwa w'umusore yari afite ibiro 273 ngira ntari ibyo nigeze mpima rwose ariko urumva umuntu wapfuye kuba aryamye ejo y'umuzima nabyo byabyanteye ikindi kibazo kandi nanakomeretse arangura yankuraga agira ngo nkure muri abo ngabo arangura nkuruye mbabaye ntatse akuri icyo gice cyo hejuru gusa hasigaramo amaguru hashize umwanya arongera arasa umwambi w'ikibiriti arongera afata amenyo none haragura neza neza noneho arabona nkuramo ahita nshyira haruguru y'abo bandi ahita asubira no muri ba bantu agenda akoraho agakoraho ibyo byo narabirebaga kubera ko nahise numva nsa n'ugaruye ubwenge kubera ko nabyandi byo kuvuga ngo ndaremerewe hese we ndashusha nubona ikinkangura yarankanguye mu by'ukuri niko navuga nubwo nasaga n'uwapfuye ariko ni ukubera imbaraga nkeya no kubabara nibyo byari byatumye yigenda nkajya kuri iyo ngiyo noneho arangije asubira muri ba bavandimwe banjye n'ababyeyi aragenda akoramo yashakagamo yagira ngo arebe ko haba harimo umuntu ukiri muzima nawe yabasha wenda kugira ngo amfashe nawe amufashe arebe ko twabaho akoze masanga koko bose barangiye ubwo yaje kujya mu rugo ansiga nkuye mu bandi yaryamisha aho haruguru yabo arangije ajya mu rugo nibuka yuko yazanye uducuma tubiri ndacya kibiriti iki nicyo yakoreshaga kuko nta toroshi yari n'umukene ariko afite umutima mwiza mu by'ukuri pe arangije azana cya kibiriti azana n'uducuma tubiri kamwe kari karimo amazi ashyushye akamazi ashyushye ngo kara ko kugira ngo aho bari bantemye nkano mu rutugu imyenda yari yatebeye mu mubiri ubwo hano muruza mu mutwe ngo amaraso yari yakwiriye umutwe wose mbese no kubira agiye ahari ubwo rero ka gacuma yaje kuza kuko bafata afata kuri yambaza akazajya abobeza kuri ya myenda kugira ngo abashe kuyikurura ive mu mubiri noneho yakurura bigatoreka ahandi nkataka ariko yarangiza akambwira ati gerageza ugabanyijwe ngufashe yafataga ku munwa agafata hafi aha ngaha yanjye kugira ngo mbese atambeze umwuka ati akanyegera ngo ugabanyijwe kugira ngo ngufashe ngo batakumva ubwo imyenda yaje kuyinkuramo buhoro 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 agenda ayinkuramo ariko akoresha amazi ashyushye akajya ayashyira ku ruhande agatosa ya myenda kugeza aho ngo hano ivamo imisatsi aho yari yamatanye aho ngaho agenda afata ukuboko k'umupira nari nambaye umupira w'imbeho n'umupira w'umweru n'akandi gasengeri kariho umweru n'umuhondo sinzabyibagirwa
arangije none ubwo yafashe wa mupira nkuyemo afata kuboko kwawo akajya gushyiraho amazi ashyushye yariza akagenda mpanagura anankanda ariko kubera hari hatangiye gusa nabongera gushyiraho amaraso yari yafashemo n'imyenda hatangira kongera kuva arangije sinzi hano yakwiye ikindi cyenda arahazirika arafunga mu mutwe naho aro yasa nongera arakimpfuka arangije mpa cyagikoma ngo nzi ko ari igikoma azanye kora yazanye ducuba tubiri ngo nabibonye ari uko gira atangiye kumfasha yazanye igikoma gacuma kandi amazi ashyushye nakandi kandi kandi karimo igikoma ubwo rero ka gacuma yarabazaga gasuka ku ntokize bende hano gutse nyumba ngo yumve ko gishyushye yarangiza hano ntakagira gute agashyira ku munwa wanje akamba kwerako nta amenye uruvaga yagagaye agasa numfasha kanyasamura yarangiza akamba muri kwa kumpa rero yarampaye ntangiye kunywa cyagikoma gishyushye kijya mu mubiri amaraso atangira gushyuha atangiye gushyuha ha hantu yari yapfuse amaraso atangira kuva hamwe atangira no kurenga ya myenda atangira gusa arashaka kuyarega ngo tungireze hirya avuga ngo mana we buse ko arinzaga no kukurokora ngo none nkabandora ngiye kukwicira ngo ndabigirane ubwo ka gacuma gateretse hasa ashaka ibindi byenda rogera arahafunga yemwe handi yari yanaryamishije aranyumurangira mu kindi cyumba hepfo twararagamo hepfo ya saro twakiragamo na mukuru wanjye ahita yogera nkurura abari hanjyana arangije ibyenda ibyenda bisa nabi pe imyenda myiza ibintu byose bifite agaciro bari babitwaye nuko arongera ashaka ibyenda bindarugira zirika mu mutwe bose ngo kora arigeza ngira ngo ngufashe ngo reka bandora nta nicyo nyoyo arongera aramba arangije rero yaje kuza gusiga yaje gusiga muri icyo cyumba yakuye akanjyana mu bwa kabiri arangije agenda nta ibintu by'ibyenda bisa nabi ngo hatagira numenya ko harimo umuntu ati ntugire ngo ndimo kukwanduza atendagira ngo hataza kuza kugira kureba no muri ibi byenda by'ibicafu n'ibisambi n'iki hataragira ko aragira ngo nta kintu kirimo nta n'umuntu uhari ati cyane ko bazi ko mwese babishe ati kugira ngo utandukanye n'abandi abandi bamaze gupfa byarangiye ndavuga yego ndanamushimira ngo noneho numvishe no kubasha gutangira kujya kuvuga ariko amenyo nyine ababara umutwe wose ubabara ariko mbasha kumuvugisha buhoro kubera ko yaramaze kunkora byituzi dushyushya aduhanaguza aho ngaho mpaye agakoma rubasa rugari ubuyanja mbasha kumuvugisha araje arambwira ati rero ati biramuka bikunze ndeje ugihari ati nzagaruka kukureba ati kandi biramuka bidakunze atubuza abana ntaje ariko ntugire ngo nukukwanga abadukurikiye barihangana reka duhindurire location ho gatoya kuko imvura yadusatiriye cyane numva twajya nka hari imvura itari kugera turahita dukomeza yego nta kibazo yaje gukomeza asubira mu rugo iwe ariko asigambwiye ko nimbona atagarutse ubwo ari we yabuze uburyo bwo kugaruka kubera ko rwose muri bibiliya bihe ngira ngo no mu mateka mugenda mwigana amwe kuba bizi babibonyeho n'amaso nabo barabizi ntago byari byoroshye gufasha umuntu muri kiriya gihe ntago byari byoroshye umuntu wabaga agufashije yabaga ari umuntu witanze cyane kimwe nuko hariho n'abitanze bagahwana nabo bari bafashije kugira ngo reko barokoka ngira ngo mu mateka bagiye bahari bagiye bafasha abantu uburyo bafashijemo bagira ngo barokore abatutsi baze kubasha kubaho kubera urukundo n'umutima wa kimuntu wabaga bafite ariko bikaza kurangira intera hamwe z'ibicanye bose bakabicana bose ubwo rero ntabwo byari byoroshye nabo batinyaga kugira ngo bamenyekane cyangwa se babashe kuba abana babona cyonyine n'uwo bakekaga bahitaga bakwica ubwo babaga bavuga ko bifatanyije n'inyenzi cyangwa se nabo bifatanyije n'abatutsi kandi abatutsi bari bakatiwe urwo gupfa ngo ntihasigare n'iyonka ubwo rero yaje gusubira mu rugo iwe ariko asiga ndyamishije muri icyo cyumba cyo hepfo munsi ya saro arangije arambwira ati ngo nintagaruka ndaba nabuze uburyo bwo kugira ngo ngaruke hano wihangane ubwo rero ku munsi ukurikiyeho icyo gihe yamfashe kuri uwo munsi w'ijoro umunsi ukurikiyeho ku manywa ntabwo yagarutse kuko nk'uko yari yabimbwiye nabonye ko yabuze uburyo bwo kugaruka kubera ko ntabwo byari byoroshye ariko ku munsi ukurikiyeho haje abantu mu by'ukuri ntabwo nabwo ko mbazi ariko ni nkeka ko hari bamwe muri ba bantu bari baduteruye mbejo ngo basibanganye ibimenyetso kugira ngo ingenzi zitazabona ko hari abantu barimo kwicwa kwako mu bantu bajemo baraje bafata ya mirambo y'abandi twatangiye kubwira ngo inzira z'Imana ni ndende ni ngari byarantangaje bankundiye yankuye muri ya mirambo none akira muri cya cyumba ba bantu baraje bafata ya mirambo yose hatavuyemo n'umwe bacukura ibyobo kubera ko nibuka tujya kureba imirambo y'abantu bacu babatabye inyuma y'urugo
natwe rero tujya kureba imirambo y'abantu bacu bapfuye muri genocide nyine umuryango wacu twawutobure mu cyobo cyari kiri inyuma y'urugo ariko icyo cyobo ntubaze ngo wagicukuye biroti ingahe wagira ngo bari bafite imashini ruvuga ngo baragicukuye cyo kwa nticyari kirekire tujya no kureba abantu bacu tujya kureba iyo miryango yacu kugira ngo tuyishyure mu cyubahiro ntago ntago bacukuye igihe kinini cyane birenze bagicukuye inyuma ngo y'urugo ngo bari baje guhisha ibyo bimenyetso n'ubundi gusibanganya ibimenyetso baraje batwara ya mirambo urumva ya mana nahoze mvuga twatangiye dusenga wa muvandimwe nakwita umuvandimwe ababyeyi banjye bagire neza nawe kagituri neza ababyeyi banjye bamugiriye yankuye mu ya mirambo yatankuramo buriya babara ntabanye nabandi kingura kandi uri muzima kandi mu byukuri basanga ndagira horogomba ndagishyushye gutyo babaranyishye barakwishye niyo bavuga ngo inzira z'Imana ni nyinshi ariko ni ngari kuryo umuntu adatekereza byabye ndarari ryamye mu rero gye nduvaga amajwi kuva imirindi ariko ntago nabashije kumenya ngo ni bandi barafashe ba ya mirambo y'abantu bacu barayitwara bayikura ha handi bari bayirunze barayitwara bayigera kuhitaba muri cyacyo iyo bavura kubwiye ngo niba baragicukuje imashini cyokora gicukuye mu gihe ariko babaga ari benshi baragenda batabamo babantu Imana yadukoye muri ubwo buryo bundi wa mama bankunda yankuramo baje gutwara ya mirambo ngo bahitabe gihe basanga sindimo ariko kuko yako bari bazi ko badutemye kandi bakadusiga twese twapfuye ubwo bavuze bumvaga ko nagiye ndimo naho uwo munyarwanda kazi umutima w'impuhwe yari yanyikuriyemo noneho baragenda barahitaba ya mirambo bamaze kwitaba arigendera mbese bivuga ko igikorwa cy'ubwica igikorwa cya genocide mu rugo rwacu bari bamaze kugisibanganya burundu rwose bivuga ngo urugo rwacu byo bari batekereje kurukora genocide bari batekereje kurukoraho yose ubugome bwose bari batekereje kurukoraho bari bamaze kubufunga nta muntu n'umwe usigaye muri urwo rugo inzu bazishenye amatungo bayatwaye ibikoresho mu nzu basahuye buri kimwe cyose bagitwaye ubwo gusigara kwanjye ni ukubwo ko agiye nasigaye ariko niko gusigara ndakomeza kubwira nanone ukuntu nahavuye nabwo ni izindi mbaraga z'Imana nduvuga ngo hahandi bankunda yari yaryamishije ku manywa baje babicanye baraje batwara ya mirambo basigabanganya ibimenyetso by'ubwicanyi bakoze ngo ngenzi zitamubona icyo gihe kiba kirarangiye kimaze kurangira noneho nijoro aho yari yaryamishije muri bya byenda muri bya bintu bimeze by'imisambi mbese byenda bicapfuye byari byasigaye ibindi byose kuko bari babitwaye ndangije nza kuza kumva na ka kantu yari yampaye agakomare nasomye yamaze yankandishije ya myenda akayicukumbura mu muriro aho yari yatebeye mbese ubufasha yampaye ibyo byose hari imbaraga bwampaye kubera ko naregutse ngerageje kweguka numva mfite isereri nyinshi cyane n'imbaraga nkumva ari nke cyane pe ndongera ndicara ariko bya byenda ntabwo byabaga biremereye nagiye nigezeho kimwe ku kindi kimwe ku kindi nasanze hariho n'igice cy'umusambi noneho maze kubyeguraho ndaje ndagerageza ndeguka kuno kuvuga ko kwinjira ntikwafataga ariko uko imoso kwa kwari kwatemwe ariko numva kubasha gufata niko nafashitishe hasi negutse ndegama ndegama ku rukuta rw'inzu numva birankundiye ngerageje guhaguruka numvise rero imbanye nyinshi rambuza guhaguruka ariko namaze umwanya munini nicaye akaba nari mfite nubwo ngo amaraga muri bajya kudutema amafaranga twa twagiye tugabana amafaranga mu mifuka maranga muntu iyo bari bayacagaguye kubera ko nibuka ko n'ibishingwe by'iranga muntu yanjye njye nabisanzirwe aho batemeye mukuru wanjye n'andi maranga muntu bari bayaciriye aho ngaho mu mufuka wanjye bankozemo aya mafaranga barayatwara maranga muntu bari bayaciye n'imana yashatse kugira ngo insigira gasara nari mfite hari umuhungu wajyaga ajya muri Kenya kurangurayo ibintu by'ibicuruzwa ariko bikoze mu mikufi miringa amasaha ariko bihenda ako gasari wari warakanzaniye noneho gacitse ishene yako mu Rwanda aho uwo ngahaye ngo ayikagurishirize ngo ishene yako ntibayibona ishene yari yaratakaye noneho rero ni kwa kuntu badukuragamo ibintu kwa gace k'isaha kasigayemo ha handi nagutse muri bya byenda bisa nabi bya bice by'imisambi ngiye kwikoraho mu ikabutura rero ambaye kwa ntago yari yayikuyemo ngiye gukora mu mufuka nsaga yasaha irimo nsanze isaha irimo Imana pe ngiye kuransanga iracyakora ndako icyo yaburaga niyo shene y'uruhande rumwe ariko handi yarakoraga ngiye kureba nasanze ari saa saba n'iminota 40 z'amanywa z'ijoro ubwo ni ijoro rya kabiri noneho ndebye izo saha naravuze ntese nimbasha guhaguruka ngo nkagenda ko bagiraga amarondo
bakagenda bagiraho bagiraga mbega irondo aho bicara bagategera mu mayira abiri cyangwa atatu aho ahuriye bakicara ahantu bazireza akabantu bashobora kuba banyura ari benshi ku byambu ndabwira se ubu ngubu ndagenda nderekeza hehe ariko asaho ndi bugende ntageze mu nzira ni heko ubundi bundi bategera mu nzira mu bihuruseho ndi bunyure ubu bundi ndaza kugira hehe ariko nkumva umutima umbwira ngo ni imanuke twa dutuye ku musozi wa Nyawera ngo ni imanuke arengera hasi kugishanga hari ahantu hari kiraho cyubatswe n'abashinwa ngo ndaza kubona uburyo nambuka ngiye ku mugabo bitaga Habyara Imana bari inshuti zacu cyane numvaga ariho umutima wanjye werekeza mvuga ntahari wenda ngo ntago bari mu bahigwa ndavuga nti wenda banyakira nibanyakira bakanshyira mu nzu yabo baraba bakoze nibanyakira kandi bakabona badakwiye kunyakira nabo banyiyiciye n'ubundi nshigaje gupfa ubundi ko nta muganga nta mama nta papa nta muntu ndi bubwira ubundi ntegereje iki ntegereje gupfa ubwo rero numva umutima wanjye umbwira ko ariho nakwambuka nkajya ariko nkumva intege zo kuhagera nazo ni ikibazo ariko nza kongera minota mike yaratekerezaga ibyo byose nishyiramo akanyabugabo ndabuneka nongere mpagurukiye numve mpagurutse ngenda mfata ku nzu numva birimo kwemera ndagije noneho ngeze hakayaga gahuha uri umuyaga yaravuga ngo umuyaga nibugwa neza ibiti ariko natwe umuyaga utugwa neza nk'abantu uziko nageze hanze hakayaga kabasha nageze hafi y'umuryango akayaga gahuha kuko umuryango ugiye barora rusatuye hasigayemo agapande gato cyane ariko umuyaga wundi wazaga mu nzu wa muyaga wankozeho numva ntagiye kugubwa neza ntagiye kugarura amahumbezi ntagiye kugarura imbaraga mu mubiri ahubwo ntarubwo nagiye gusubira inyuma nicaye hafi kugira ngo wa muyaga ukomeze umpuhe imbaraga numva zirimo kuza mu mubiri ziyongere ndeko nabasha guhaguruka koko ngende ubwo niko ya minota yagendaga ishira ariko nanone ivuga nti kiracyari igicuku saa saba na mirongo hari mu gicuku cyane ubwo rero naje kuza kugira aho numva imbaraga ziraje ndihangana numva ntihanganye nta n'ukundi nabwo ngomba kubigenza ntagombaga gasubundi ngo amaherezo azaba yayo ndabwo ntigiye kujya ahandi kwa Habyara Imana ubwo ngubwo naje kuza kumanuka imbere naje gusohoka mu rugo mbere y'irembo ndamanuka gake ariko isereri kanzunguza cyane n'udutege duke cyane ariko nkarwarwanya ngo ndebe kuko amasaha agenda ashana akayaga kankubita ndi bugende mpembuka ariko nkakomeza urugendo nkagera kuri wa mugambi wo kugera kwa Habyara Imana aho hakurya bahitaga ku munazi ni ahantu waba uhagaze ku musozi wa Nyawera twari dutuye kuko waba uhagaze hano ureba gisozi hakurya hariya mbese uvuga uti icyo ndwara nacyo ni ukugira ngo mbashe kurenga hasi hariya mu rugo abantu harimo igishanga nuko ubwo ngubwo naje kuza kugerageza ndagenda ngeze imbere nkajya kubona nkabona ibintu bimeze nk'abantu mu kinyarwanda cy'u Rwanda babyita ngo ni baringa kubona ikintu ukagira ngo ni umuntu nkahita ngerageza nkigonda nkaca bugufi nkajya ku ruhande rw'inzira kubera ko nta zindi mbaraga nabaga mfite kandi mvuga ntugenda nijoro niba tutabibwaye cyangwa wenda nawe akaba atambonye ubwo aratambuka ahiteho namara kugenda ndongera nkomeza urugendo naje kugenda ndagenda ngera ku mugabo bita Mbarukuze uwo nguwo yari umugabo warezwe n'ababyeyi bacu kubera ko mbere y'uko papa ashakana na mama yemwe na mama ashakana na data Mbarukuze uwo nguwo yari umwana papa afite mu rugo kwa kundi uba uri umuntu w'umusore ariko ukagira umwana w'umuhungu wibera mu rugo aho ngaho ugateka ukarya ukamwambika mbese ukamufata nk'umwana wawe kandi utarashaka ku buryo mama ashakana na papa ngo yasanze uwo mwana w'umuhungu ubwo rero papa yubakiye Mbarukuze uwo nguwo ndetse n'ahatuye niwe wari warahamuguriye gusa birababaje binateye n'agahinda ariko imana irahari Mbarukuze ubu ntabwo ariho ariko Mbarukuze mu bantu bishe musaza wanjye umukuru yitwaga Nshimiyimana Jean Pierre byarantangaje birarababaza kurera umwana nuravuga ngo yari musaza wacu niko twebwe twamwitaga nawe akatwita mushiki wacu ariko yarize akica muri umunawe musaza wanjye bamwiciye ahantu bita ku mbuga y'abashinwa imbuga y'abashinwa iyo mbuga yari yarubatswe irugenda bari hasi ariko akaba ariho abantu iyo bahinze umuceri bajya kuwusarurira kugira ngo kubera urabizi ko umuceri ugira impeke ntoya baragihangana ndabona ibicurane nabyo bisa naho bimere nabi aho ngaho niho musaza wanjye yaguye ariko birababaje biteye n'agahinda mbese ni igikorwa cy'ubunyamaswa pe musaza wanjye bamuciye ingeri nyinshi cyane ngo yari yabaruhije yari umuhungu mukuru mu biwacu niba mfibaye iwacu ariko yari umuhungu muremure yakinaga no muri ekipe ya Université Butare yari umuhungu muremure w'umusore wirabura wa wundi ajya no kwirukanka akavuga ati ngiye nzafatwa n'abakoze siporo bitiye ngiye nzaturizaho inkotanyi ziri nuvuga ngo rero imisozi yamwice
ni Kayonza ni Nyawera ni Rugenda bari hasangaho iyo mbuga yabashirwa iri ku musozi wa Rugenda bari ariko none byagire ku ncaro ya Kayonza byagire Nyawera rutse icyo gishaka cyari kirimo bitabahena ubwo ngo ubwo aho mvuga ngo bibaje biteye agahinda mbaro kuzona we yararimo biratangaje ariko nanone Imana igikoresha n'abantu navuga ngo igikoresha n'abantu batwanga akabikora atari kwa gukunze ahubwo akabikora kwa Imana yabiteguye ko agomba gukora mbaro kuzongo uziko nagiye kugenda najya kwa kugira nagiye nikanga baringa mu nzira najya kugera ku rugo nkagira ku rugo rwe nasaza ari kumwe n'umwana berese wabo bitashimihigo Shimihigo yari umuhungu wa Kanyarutoki Kanyarutoki rero yazise wabo wa mbarukuze kwa kundi umuntu yabonaga hatura akazahagamagara mwene wabo akazaza bagaturana kandi abantu biwacu bagiraga umuco uko yagukebera kwisambuye akaguhukwitura ntacya kwatsi ntakiguze kwera urukundo n'umutima mbese yo kubana kw'abanyarwanda bari basanganywe rero mbarukuze ngo wamugezeho ari kumwe na Shimihigo babanguye umuhoro ngurinde urinde bafite n'igitoroshi kinini itoroshi cyakindi kimwe gifite rwampure runini wagera no rw'imodoka ngo wurinde ugenda nijuru nange mfite mva mu ijambo ryiza ndavugira ni mushiki wawe Diorende cyakibyinira hoze nkubwira ngwinde ni mushiki wawe Diorende nabivuga ngo urumva buhoro n'imbaraga nke ariko arabyumva ngo Diorende wahe ni mushiki wawe arashaka ngo cyure ngo nshimihe ahita amubwira ngo Diorende ngo kwa kari hayase Diego arangije bahita bazimya yatoroshe no ntazimije yatoroshe na bamuhura ahita humanura araza aranyegera gutya anyitegereza mu maso ko Diore ngo ni wowe ngo urasuvuye heshye ngo urazutse ngo uko nzi ko ngo abantu banyu bose bapfuye ngo ngo uvuye heshye ntabwo ndi hoya ntabwo twese twapfuye nge ndiho ndabwire kandi ureba ndimo ngenda ahubwo nji wawe ubwo nayo byagugurari kugira ngo ndavuge ntari kubundi reka mugande ntose n'ubundi ko yarambonye hari ukundi kumucika ko ari kuraho nge numvaga amahitamo yarabiri niko wari utaramenya ko ari we wishe musaza wawe ntabwo nari nakabimenya ayo makuru yose twayakuruye ariko amakuru atangiye gutangwa nk'ubwo harimo abantu babashije gutanga ayo makuru ariko n'uvuga ngo mu by'ukuri ntabwo navuga ngo bakicwa keretse abonabonye mu maso ariko andi makuru yaje aya musaza wanjye yaje nyuma ku bantu hari abamubonye hari ababashije gutanga ayo makuru mu bicaga ariko uvuga ngo giye ibyo naje kumenya nyuma ariko cyane ko hari umuntu wabaye mu rugo akabi wacu mu nzu akaba umwana mu rugo tumufata nk'amusaza wacu nge naravugaga nirata ubwo natabasha kungiza andeke nuko nyire n'abandi banyiciye nge numvaga ko batari bunangice nuko mbarukuze rero yaramfashe ahita nshyira mu rugo rwe araje arambwira ambaza aho mvuye mubwira aho mvuye mu rugo ati ese mu rugo rwanyu haracyabaho ko nzi ko ntahahari ndabwo ntahahari kubera ko mpari abandi ntabahari ngira ngo ibyabaye iwacu warabyumvishe nanze kumwereka ko abizi cyane ko ariko no mu bantu bagiye bahagera nyuma ko ku munsi uwo munsi wa kabiri hanyuma baje gutwara imyaka mike yari hasigaye abandi bajya guca ibitoki abandi bajya gukura ayo makuru amwe narayamenye ariko ibyo ntacyo nari ngibirebaho icyo nabaga n'ubuzima mvuge nti nimbaho nzabeho nimpfa kandi zapfe ndetse nsaba n'Imana mvuge nti niba nari ngize amahirwe nkabara n'unyicira kwerako nabonaga kwa muganga sindi bujye kwivuza sindi bubone umvuza yewe n'uri bumbone akancurwa harahita n'ubunda nyica ariko nkavuga naho kugira ngo nzapfe mbora numva yose wagendaga wagendaga yamye nawe mikiziritse hamwe wakomeretse ye ariko noneho ruvuga ngo yari nziritse myinshi imwe nayikuyeho hasigaraho umupira umwe gusa hanyuma barukoze cyo yakoze yambaye yose iyindi twayisize aho ngaho twabisize ngo kwako n'ubundi byari biri hamaraso bana bitemye aho babitemye nka ngo bagiye bihoroba mu mubiri hari hacikaguritse ariko urumva byari biho n'amaraso menshi keretse iyo ngiyo yari yafunze mu kuboko no mu mutwe gusa ariko ntagiye kunywa cya gikoma ya maraso yarahagaze ubwo rero nasigaranye kuko uko ruvuga ngo iyo ndagegageza no kuboko gusa kuvuga kwako nta kunda kuvuga nabaga mvugana nande se cyangwa mbese se nakunda kuvuga kwako nta kintu nabaga mvuga ariko kuko koko nakwinyaga mu gato gutajya kongera kuva ubwo koko amukoko niho nasigaranye gusa mu mutwe narahihoreye ubwo rero mbarukoze amazi kumfata akanyara mu nzu ye n'uwo mwana berese wabo Nshimihigo navuga ngo berese wabo ni murumuna we wo kwase wabo banjyana mu nzu yari afite umugore bita Mariya uwo mbarukoze Mariya akinkubita amaso aratangara ndetse wabona sheshe n'amarira ararira ati Diore ati ni wowe koko ni wowe umeze ushyire iyo bagize batya umugore we ati none uyu muntu turamushyira hehe biragenda bite hatuku nk'uko ameze kandi arabona ko harabura igihe gito ngo apfe Mariya we niko yabwiraga umugabo we noneho mbarukuze yahise ambaza ngo ese ubundi ngo Diorende karame
ubundi wajyaga hehe ndabyumva ko avaga mu rugo nta muntu hari nta bundi buryo bwo kubaho ubundi wajyaga he ndabubwira aho navaga ni mu rugo nawe urabizi ko byagenze aho nakabaye njya hirya no hino urabizi ko mu gihugu byacitse byayobye nti nawe ubundi wanyijyanira ntaho mva nta naho njya ese ubundi we ntiwangumana cyangwa ari ufite n'ahandi wanjyana uhajyane nta kibazo ariko ntaho mva nta naho njya ngira ngo nawe urabibona kandi urabizi barukuza arangije agiye kumbwira arambwira ngo ashkwida ngo ubona kugumana ngo uragira ngo abako ngo babagize batyo ngo nange banyice ngo sinakugumana ngo ahubwo ngo reka ngo dutekereze ngo mucuti ziwanyu mwabanye nazo neza ngo wenda bari ko twakugera turebe niho batakwica ndambwire ndabyo nta kibazo nubishobora ubifashe barukuza arangije arambwira ngo ariko se ngo kwa habyari mwana ngo iwanyu ngo mwararwaraga ngo bakabarwaza mama yabyara bakamuhemba abana bafatirwa mu nzira kwa byari bara kwagera kubavuza ati be banyuri wanyu ngo barababaza ati buri wakujyanaye koko bakwica batikwa ko kwica mwarabanye neza ndabwire ntago mbizi ndabona isi yahindutse inyamaswa niba babishobora kumfata bakankomeza ntabwo mbizi niba bafata kunyica nti byose birashoboka ariko nta n'igitangaje kirimo icyo bakora cyose cyanyubaka nuko nanamubwiye kandi cyangwa neza barakoze ngo ngo se ngo haramutse habonetse abantu haramutse habonetse bashaka kukwica ngo nabyo wabyemera nabyo nabyemera none se ko nta mama nta data ubundi naba ntakirandi ntacyo ubundi ubona nta buri gihe gito ngo mpfe ariko inda yo ntago yagaragara ntago umuntu yakureba ganga mbone kutwica buri ubundi nkiri mutoya nagiraga mu ndahato cyane nagiraga mu ndahato cyane ku buryo rwose nabo ngo bantemye bose ngo burwarashyaka bose ko burwarashyaka yaravuze ngo hari umugabo bitabaye Tereza rutuye hepfo y'iwacu yaravuze ngo ariko uyu mukobwa ngo hari amakuru yanumvishije ngo hari umuntu yavuga ngo yari afite inda ngo murose murebe niba nayo ayifite ngo muyiteme bahi Tereza uwo nguwo yari uvuga ngo bya bindi abahungu babaga ari bakuru mu rugo cyangwa se niba bari muto ariko akaba ari umuhungu urabizi ko ari we wakundaga kuba yazungura nk'iby'iwabo ndetse akabiburamo n'abashiki be hanyuma yari afite mushiki we bita Mukankuranga Mukankuranga ngo nawe akabera mu rugo hakura ibyo kurya ngo iki nka kubyara ntitwafashaga abankundiye rero ni ukuvuga ngo bahitereza ngo nawe urugo rwacu yarugendagamo kubera mushiki we nawe ubwe bashatse kuvuga ngo banasaturinda bakure mu mwana bahitereza uwo nguwo yinjiye mu rugo bamaze kudutema arangije ariko ntabwo bari bazi ko numva nubwo byamaze gushyira ukuvuga ngo kuzikama cyane byaje kuzaho umwanya wagiye ubamuremba urumva naravuye nshiramo amaraso intege zirashira ariko mu masaha make bakibura kudutema gahunda yose yaberagaho nahitaga nyibona ku buryo bamaze kudutema baragiye batangiye kuvuza amasifuro ngo agiye kwihemba ku nka za musare uzi ko nabyutse nkahita mbaduka ndabakurikirana mpagara ku gikingi kirimo n'umubabaro mwinshi n'agahinda singiye kureba ngo beshye naricaye ndavuga ariko mana nyagasani numvaga agiye niyo nza kusangira ngo kugira nk'imbunda cyangwa ikintu cyabanyuramo hose kikabarangiza bazi ko barangije kutwica kandi ubwo ngiye narabyutse mu ndi muzima nibuka ko mbyuka nasanze inkoko zitangiye gushunda ab'iwacu zitangiye kurya mama inyama zizishonda zizimira urabona ko inkoko zirya inyama iyo zizigezeho cyangwa zirya imisarane zirya uduke zarimo zishonda aho bari batemye mama bamutemye ku kuboko bamutema na hano rwose barasatura rugeza hano batema n'umutwe bamutema nk'imihoro ingahe nuko ubwo ngira ngo hasi aho ngaho inkoko igende neguka kubera na wa mubabaro kugira ngo mbanze ndebe abantu badukoreye ayo mahano urabona hari n'abashije kubuha negutse nasanze inkoko zirimo zirya ba mama ariko ntago icyo ari cyo nihutiye kureba abantu badukoreye ibyo bya mfurambi pe numvaga bimbabaje ndaje ndungurukiye ku gihe cy'irembo bazamuka bari kuri bamwe ari ku masifure ruguru bahamagara ngo nibatebuke nibatebuka abandi rero bazamuka turakoze tumaze gukora igikorwa ngiye kumva numva induru zirongere ziravuze naho musaza wacu ntabwo bamwiciye aho nakwiga ko bamwiciye hafi y'imbuga y'abashinwa irugenda baraho ngaho twahuriragaho imiceri twasagaweho imiceri yatwaye ahantu bita kwa munana yari umugabo wahoze akora kuri mirikorine babasanze aho ngaho mu nzu nawe muri kumwe we ntibamwiciye baramujyana umusaza wanjye ni ukuvuga ngo bamubona ahantu mu giti bamubona mu giti niba wari wabuze muri famiye yacu mu muryango wacu aho bamuzaniye rero bamuziritse imigozi bamufungira inyuma ngo uyu baramwikuza ngo uyu ni we nyenzi nkuru ngo yabura n'abandi basigaye ngo gupfa kwabo ntacyo bagira biba bimaze nuko ubwo ngubwo umusaza wacu bamujyanye kumubika kwa munana ngo baramwikuza izo nduru nkubwira zongeye kuvuga twe bamaze kudutema batwishe badusize aho
naho giye kwakora n'igiri muzima nyine nubundi nakurikiranye ndeba ndeba abantu baduhemukiye badukora ibyo bya frambipe kwakora nabonaga ibikorwa dukora by'indega kamere kumva nange bimbabaje harimo nabantu batuzi benshi rwose benshi nze nuko ubwo noneho byabaye ngombwa yuko ngira gute ngaruka mu rugo yumvise nduru kwako nukuvuga ngo kwari kuva nkaha ukagira ngo kuri zero ndabyo hari imbere ntabwo rwari runini cyane ko hari mu rugo hanini nubishe nduru zivuze mpita nongera ngaruka kwakundi bantemye nishushanyamo ndyamo muri passeport neza naho haryamye batagutemye wagahishwanyirwa ngo igishushanyo cy'umuntu mpita nongera nishushanyamo tsari ubumbatanye amaso kuko iryo ryereye tugusa ariko nongera nishushanyamo ndangije za nduru zivuga naho izo nduru zari zikurikiye zigiye kwica musaza wanjye akamakuru twamenye nuko ngo haragahoro bahatishaga ibitoki hari bahatishaga icyuma gisanzwe abandi bagahatisha uduhoro tugufiya yagatereye mu mbuga aho ngaho ngo agatero gakinga kugira ngo kamutemesha mu mutwe utemye atemye ka gahoro kikubita hasi n'uwo yaragiye kumutemesha nawe urago musaza wanjye ariruka muri kwa kwirukaza nduru zavuga ngo neza numvaga nange kumwirukaho kikurikirana ngira ngo ndebe abo bantu kuko harimo n'abarugurutsaga amajosi gusa bakarugurutsa imitwe ariko giye ndavuga ko bazi ko twese batwishere kamenye abantu bakoze iki gikorwa kuko giye numvaga ndi muzima nubwo nyuma nagiye mbura n'umubare nkumva ndategeje kubaho ariko ako kajya numvaga ko ngomba kubaho uko biri kose mbishoboye bari abantu bwose ndi bubamenye numvaga ari cyo kimba giye numvaga nta bundi bushobozi nari mfite ariko numvaga kubamenya pe kuba igikorwa cy'ubugome bw'indaga kamere bari bakoze mu rugo kandi abenshi mbazi no kuvuga rero wageze handi aza kwifuza ko yakujyana kwa Byarimana n'inshuti yanyu niho yakujyanye we niho yajyanye ndaba nabintekerereje ntabwo nigeze mbimubwira ariko arangije akurikije gumaro twabanaga urumva umuntu wabaye mu rugo wacu ari umwana ari nakwitangira aho bamwubakira bakamubwira ikibanza bose nta ubuzima bwacu bwose amakuru yacu yose mbese yari umwana mu rugo pe nubwo yaje kudutenguha agakora ibyo bitari byiza ariko nubwo kuvuga ngo ubuzima bwacu bwose yarabuze hanyuma abwira uwo muhungu uwo muhungu wa Kanyarutoke bari bari kumwe yitwa Gacimihigo nari ndyibagiwe aravuga ngo nasigare ku rugo ngo hatagira umuterera urugo ngo hanyuma ngo ajyane ngo ageze kwa Habyarimana n'iyo yose kwa Habyarimana ngo ntago bari bunyice ngo abantu twabanye neza arabizi ati nabavandimwe nta kibazo ntago bari bumwice gusa nanone ndavuga ngo inzira z'Imana ni ngari yakoresha n'abicanyi yakoresha n'abandi bagomba kukugira neza mu buryo butandukanye uriya mugabo ndakubwiye ko nari ifite inda y'umwana y'amezi atatu n'iminsi hejuru uzi ko uwo mugabo twamanukaga twagira ku gishanga anyishyigikije ariko twagira hasi ku gishanga akaza kugira hazajya avuga ati rero hano iwacu muri Nyawera ndabona ari hazima ariko nta washidikanya mu nzira kubera amapatrouille akora kayonzi nyishobora kuba ifite uburyo irimo ikontoro agace kayo ansiga ahantu akajya ambwira ngo ninumva abonye ngo nababonye nk'umuntu cyangwa mbese ikindi kintu kuburyo atari ngombwa ko namukurikira ngo cyangwa yagaruka inyuma no kumfata kugira ngo twihute ngo arandengura kundengura ni uko yavugaga ngo aravuze igikobwa kobwa niko yambwiraga ati nuramuka mvushe ntacyo mvuze ubwo ukomeza utega amaso urabona nturuka muri ya nzira nanyuzemo nzira ngiye ngushyigikire tugende yankoreye ibintu byiza nyuma rwose ubwo ibyo byose ndabishima ariko nanone wakwibuka ibyo yakoze ugasanga birakomeye birababaje ariko ntacyo bitwaye ndiho ubwo yaje kugenda nibuka ahantu yandenguye n'igikobwa kobwa ni hamwe ngo arikanze umuntu ni mu bihuru by'i Kayonza hari ubuhuru bw'imihengeri n'ibindi biti by'amaha bitandukanye ubwo mbere yuko anambuka iki twambuka ikiraro yansize hafi y'icyo kiraro arangije warambuka ajya kureba ko ngo inzira ari nzima nta bantu bashobora kuba bamubangamira ku buryo yanyambutse noneho rero amaze kugera ruguru yagarutse kumfata asanga naguye kuko hari inzira z'imiferege niho yaziringaniye umuntu yanyuragaho asanga natsikiye ngo amuhasa aho ngaho mu gishanga navuye nananiwe no kwikuramo arampamagara akampamagara yongurira diore ndamubwira karame ndiyitabwa naraguyemo ariko ntabasha kwiyegura nyine ankuramo arangije amaze kubona intege nke nyine nuko kubamo namarutse karirwa kuhikura yanjanduyemo n'amazi yangiyeho menshi araje ahise akira ku mugongo byo kuvuga ngo ndatwite ntabyo nabaga nitayeho wa mugani burara bibaga ibikorwa arimo amfasha igihe nkabara kuburya ari bumo kumfashamo bwose ndi bwakire yemwe ningera naho biri bube ngombwa bakamunyembura bagiye kunyica nabyo biri bushoboke ariko ndi bubyakire ubwo rero yaje kunshyira ku mugongo amfata ukuboko kwafata kuno
ukuguko kwatemye hano kuyako guri kwabashije gufata kuyako kuno ntago kwabashaga kuzamuka nyine kugira batagumiza no kunoneka ararankira ku mugongo arihuta hari umuhanda baguri haruguraho ngaho yigishanga utambika ari wagegeraga ngo kumbuga abashirwa gakomeza kugira mbese ni modoka zabo bashirwa bakoze impande nizo niho zanyuraga haragira arazamukana antsiga muri ibyo bihuru bya kayonzi yarinzwe umuhanda arongera azamuka mukayira kugira baze kubasha kugera hehe kwa Byarimana ariko yanzira arebye ko koko nta bantu bashobora kuba badutangira ngo bamunyambure cyane bamenya ko anafite nabo bamwice nuko ubwo ni haje kundengura n'igikobwa kobwa aho nari ndi mu gahuru ndibuka ko nakurutse bukira nkimuka nkigira mu kandi ndabwo ibyo byose ndi baza gushaka bashakira hafa y'inzira ntabwo ajya guhora bakure bashaka umuntu kandi batazi naho mberereye nuko nyuma aragenda ngiye kwarambura kera kabaye hashira umwanya munini mvuga nta sekonde ari buri budukereho ubwo nubundi ndamureka yigendere ngiye nibambona banyice ariko ne kumwicisha nuko ubwo ngo ubwo yaje kugaruka asubira inyuma aza mpamagara nubundi mwizina Diorende ndamwita birangiye amaze kumbona arongera afashe kwa kuboko ankira ku mugongo kayonza aho ngaho kuhazi harakaruka gasozi kazabuka pe kukazambuka iyo hazamuka kugenda buhoro ugenda ugiye buryo ugiye umoso ukatakata buhoro kugira ubashe kukarenga ariko yantereye ku mugongo arambwira ngo dere ndabana ngo n'igitondo kigiye ku gitondo mutadukira aho tukiri mu nzira nubundi nkaba ntacyo nakoze ntakugeje aho nagambire kukugeza ati akagerageze nihute ngo nawe wihangane yaranzamukanye kuri ka gasoza nkize ku mugongo afashe uko kuboko ngenda ndereta mu mugongo we cyikora tugize amahirwe mbona araharinze amaze kuko harenga ageze heju arambwa ngo rekabanze yicara ruhuke warumva na warushye ararambwa ari ko subu bari abantu ndabakugize ntacyo bagutwara koko tikaye sira gusubiza koko ntaho nagusubiza ati urabona ko atangiye no gucya ariko atugore barabazakureka ukabaho bazagufata ubeho cyangwa se ntihagira aba bakwambura ugapfa hatubwo nabyo simbizi atari kugiye ngomba kwa kugeza ubwo yaje kongera aramfata no rarankigikira ngenza amaguru ngenda buhoro urumva nanegekaye ari aragenda hari hahinze urutoki rurimo n'amasaka dusaka duto bajyaga bahinga kera batwitaga ngo ni nyundo ntabwo twakuraga ngo tube tureture cyane aramwatire kare tujye tunyure muri urutoki twinjiremo ati ngushyiremo noneho baza uruhuke nurangiza aho ugenda ukomange wenyine ntuvuga ko hari umuntu muri kumwe aba bashobora kukurokora ariko nabo bagatanga amakuru nagiye bakazanye abandi bakazanyica hari ubwo icyo gihe bo bitaga intera hamwe bitaga ngo abandi cyangwa bitaga ngo abantu bakazaye bariya barimo kwica abandi nuko ati ntuvuge ko hari umuntu muzanye uvuge ko ari wowe wizanye ati kugira ngo najya amakuru yanjye atamenyekana koko niko nabigenje ndagenda ndakomanga nkomanze ku rugi abantu bose bararaga ego barize umutekano waho ubwo niko nabivuga hanyuma nkomanze ku rugi ngo ninde cyakivyiriro cyanjye cyari kizwi cyane ndavuga ngo ni Diorende ukwa kari haya ubwo bivuze none habana bakura ko urumva n'abantu twabanaga cyane tusangira turyama mu buriri bumwe bw'iwabo cyangwa bw'iwacu ngo Diorende ukwa kari haya ngo yiwe bahita ngo yiwe ngo mama yiwe mama bamuhamagara mu izina rya mama bahabwa ngo ni mamaye arangije bahita avuga ngo umva Diorende ahita avuga ngo muceceke ngo ahubwo ni mukingure ngo muceceke ngo ahubwo ni mukingure ubwo yabivugaga ruge nabaga ndi ku rugi mvuga ntihubwo wenda hari uri buhansange cyangwa baranyakira turebe ko nabo babigenza ngende mbese numvaga ibintu ni bibiri uwo kungica agomba kungica uwo kungiza yangiza byose birashoboka ko nabaga mbyiteguye birangiye noneho bakinguye bafite toroshi ariko toroshi bayirebesha hasi bahise bakinga vuba bose none kuvuga ngo mu nzu bahise bajyana mu cyumba hari icyo bari bafite kitaba medirishya baraje maze bakanturushaho banturusha rya toroshi hejuru banturusha mu maso banturusha ku mubiri barambwira ngo none se ngo uvuye hehe ndabwira rero aho mvuye ni muri ya mirambo murabizi ko abandi babishe hanyuma ruvuga ngo narabibye nsanga kuguma muri ya mirambo ntacyo bimariye sinigeze babwira ngo hari uwamvanyemo ndetse n'amakuru ngira ngo baje kuzamenya tuyaganiriye nyuma intambara yamaze kurangira jenoside yararangiye intambara yo kubohora igihugu isa naho irangiye kubera ko ndumva aribwo twaje kuzabonana ariko ntabwo twakomeje kubonana ubwo ngubwo yababwiye ko ari igihe wizanye ndavuga ko kuko mbarukuzi yabimbwiye ntabwo muvuga kandi neza arangiriye nabonaga nayimfashije ntabwo ubwo nshigaje kureba abajyaniye icyo bari bukore ngo ni igiki cyokora mu by'ukuri ntacyo barwaye pe ndetse baramfashije kubera ko aribuka ko iryo joro buriya abantu batagwa inzoga bakunda kugira igikoma cyangwa se icyayi muri terimosi nibwo ko icyo kintu ari cyo bandamije yamenyo yari yafatanye yamenyo yari yagaga adaherwa no gukoramo ikintu yanatemwe yanababaye nibwo ko bafashe amatayifu bashyira mu cyayi cya mukaru barayakoroga baraje bahita bazana ikiyiko
abahungu babo hari hari wo bitarusagara hariho nuwo bitahabyara imana inosende hadi hari hari umukobwa wa Liberata hari Nyiraneza hari Gasima nuko nundi mwana bitamugamugaba ko bari batoya nuko ubwo ngubwo birangiye bahita bafata ya menyo yange barafatanura bakazajya bampesha ikiyiko nabagerageje uko bashobora muri iryo joro bacana mu nzu sizabyibagirwa bacanye mu nzu buhoro bashyushya amazi byabyenda cyane cyari kiziritse mu rutugu akora insigaraje ku mubiri gatoya iyo hasi kabutaranije pole byana nambaye kwa hejuru ntabwo nambaye cyane kubera kuba narambaraga nakwambara kumva ari kuko wakwegereza aho umuriro kahababura ntabwo nashakaga ibintu byaho ngo mbese haje mu bushyuhe byanakoraga nkababara cyane cyari kiziritse aho bakizituyeho akenda nambaye kari gaciye hano bakankuramo bakora insanga nawe nifubitse mbese ntari bwambara niyo shaka nakigizagayo ubwo barangije babinkuramo barankanda bagenda bunuraho ya maraso nuko ubwo birangiye bampara ka gacyaye birirwa neza muri bake barafasha muri ako kanya ntabwo byatinze ubwo bwari burimo bujya gucya barangije bahise bamfata baranterura bafata intebe imwe barongera bayifata baterekaho indi hejuru barangije bakira muri prafu yaho prafu y'icyumba cyari kirahagaruka mu gikari barifata bayigerekeranya baje barurira ababiri baranterura undi wo hejuru aramfata nseseka muri ya prafu ngo kubakiramo hashize umwanya yari kwita kisinga icyo gihe ndumva badutemye ku 10 ubwo urumva ku 10 naraharaye ucyabira kuri 11 kuri 11 aribwo nagendaga nkagira kuri ari nijoro aribwo kumagwa baje gutwara amirambo yabi wacu bakayitaba bagasanga bankundi yankuyemo iryo joro kuri 11 nibwo nagiye ari naryo bujya gucyarageze kwa habyara imana urumva ngo nahageze mu joro ryo kuri 11 rishyira 12 ubwo byari byamaze kuba 12 kuko saa sita z'ijoro iyo zarenze umunsi uba watangiye nuko kuvuga ngo izo tariki 12 nibwo bashyize hejuru muri parafu ntabwo nibuka amatariki neza ariko ruvuga ndumva ariyo tariki kubera ko iminsi itatu ruvuga ngo ku 10 baradutemye basiga aho ngaho wa mumama nijoro aza kunkuramo aza kumpa ka gakoma na ya mazi yagiye angurisha aho ya myenda kuko arabikubwiye ndahaguma bigumije mu gicuku kumanywa atagarutse kubera ko yaransezeranje ko nyine natagaruka nuko ubwo ryajoro niryo nagiyemo ngira kwambara ukuze ubwo ngubwo nshimirwa sigara ku rugomba rukuza ntware wagiranye aho mu gishanga cya hagati ya Kayonza na Nyawera ageza kwa Habyara Imana mu gitondo mbese kujya gucya nuko kwa Habyara Imana kugira ngo twihute yo bibaye amasaha menshi hari igihe abantu barambirwa ntibarangize ikiganiro kugira ngo twihute ndabona iminota amaze kuba myinshi kwa Habyara Imana bagushyize mu iparafo amaze kugushyira mu iparafo ubaho mu buzima bakuzaniraga ibiryo ntabandi bantu bongeye kuguhiga aho ngaho kwa Habyara Imana se aho Habyara Imana mwakegaga ko we ashobora kukugira nabi ntago byegeze bibaho aho ngaho mu rugo wahabaye ute wahoye mu buzima kwa Habyara Imana hitwaga kwa Habyara Imana ariko ntago yarakiriho ariko mu by'ukuri nta bikorwa bibi nigeze nkorerwa Habyara Imana we ntago yarakiriho Habyara Imana yari yarapfuye ariko umugore we arahari n'abana bari bahari uretse umuhungu we wazaga wo bita Rusanganwa yarafite umugore bita Mukantaganda Mukantaganda ubu ngubu watunzwe na murumuna wa Rusanganwa wo bita Rusagara mu Rusanganwa ngubu yari ashatse aho bita kwa Gaframa bari bafite abahungu b'abajandarume bakoze jenoside ku buryo bw'intangarugero ku buryo bakoreye Rwamagana aho babaga baza no gukorera muri Kayonza bagira ngo bica abantu ubwo rero Rusanganwa ngubu wari ufite mu mukobwa wabo nawe yajyaga aza akazana n'abantu batandukanye bakaza bakicara muri saro kwa mama wabo aho ngaho urumva papa wawe yari yarapfuye ariko mama yiwe ariko ubu nta nyenzi kuko ziba muri iyi nzu nta byitso nta nyenzi ziri muri iyi nzu ngo ariko mbana ugize ingwara tukagufatana na kimwe wumva ngo twakwicana nabo kandi twakwica nabi nyamara abavugaga ndi hejuru yabo muri purafu ndibuka ko ngeze muri purafu nasanze umwana w'umukobwa bita Murisa Murisa ngira ngo jenoside irangiye ndumva twarabonanye rimwe umwana w'umukobwa wirabura w'umuyumbu mwiza wari akiri muto naramurutaga rwose mu gikuri no mu gikuri no mu myaka ngira ngo numva jenoside irangiye naramubonyeho rimwe ariko nyine tugifite ibikomere umuntu agicanga icyo tukimerewe nabi ndumva aribwo namurabutswe hanyuma muri songo bamushyaga muri prafu ku cyumba kigaruka hepfo giye kwakira hangaruka haruguru mu by'ukuri rwose kwa Habyara Imana ndabashimira n'uyu munsi wa none ahangaha cyo kora n'uyu munsi turacyana abana turacyanaganira hamwe no gusenga nabo basengera mu katolike bamwe bagiye bavamo babarokore ariko bangiriye neza mu by'ukuri barafashije yego tuve mu buzima habaye noneho waje kuba mu buzima bumeze bute waje kwizina jenoside imaze kurangira
uri kwa Byimana nta nta wundi buzima bukakayi wegeze ucamo paka genocide irangiye cyangwa nubundi hari kindi gihe wegeze gucamo yego burakoze kwa Habyarimana nta buzima bukakayi cyane abayemo buzima nari ndimo bwari nabubagamo nk'umuntu akomeretse sinabashaka kurya cyokora icyo cyayi ya matayifu yakoraga icyayi imbere n'ubu ngo harimo bamwe bakiyakoresha babumburaga akanwa kanje bafatanura yamenyo bakava icyayi nicyo cyantungaga hanyuma umukecuru waho nawe yajyaga amanuka akajya mu gishanga hagati ya rugenda bari na Kayonzi yo ngiyo ngo agiye gushaka imboga akahire akabanzamo ibyomoro ibyomoro bya Kinyarwanda burya abantu bo hambere harimo abantu bari bafite ubuhanga bwo kuvuza Kinyarwanda yarageza akasoromeramo ibyomoro by'Ikinyarwanda yarageza akarenzaho imboga kugira ngo abamubona bataza kuza kumenya ibyo ari byo batazanamukengura kwa kwa ndibuka ko no kumenya ko musaza wanjye umukuru yapfuye akaba yaricwe ku mbuga y'irugenda aho ngaho niwe umuntu wa mbere wampaye amakuru ko nubwo avuyeho ngo barazeho na nibiti by'imitobotobo biti by'imitobotobo nibiti byagira gutuntu tw'intobo tw'uduhundo bikagira muri turi tuntu tweza kumera nk'amaho ngo babibonaga ngo hakaba ko umuntu utemye nk'ibiti yakwitemera nk'igita cyitwaje ngo yakwikwa ko ngo ari musaza wanjye uhari ngo kanaga hejuru aho ngaho yaho bamutemeye nuko harabwa ati rwose arahari harunze ikintu cyenda gusa nk'ikirundo atari ku bice bimwe bye biragaragara ati rero nge ndagiye kwisoromera imboga nyine mu Kinyarwanda cyacu atari ko ntaci ibyo muri kugira batazabona mbica nange bakanyica ubwo akaza kampana ayo makuru nako natangira kuyamenya kugeza ubwo ndabuje genocide harimo ababashe kuyasohora abandi bari barayabonye ubwo ntabwo nabonaga nabo kubera n'abagandi mu bwihisho ariko naje kuza kugenda nyamenya ariko mukecuru yaramvuye amvura mu Kinyarwanda uko ashoboye bakamba icyayi kikantuga ntabwo naryaga kwera agira urwasa yarwari rwa rwagiritse nuko hanyuma nyuma inkotanyi zikigira mu Rwanda zageze mu Rwanda hari mu matariki Kayonza numva ariko mu matariki 17 hagati ya 17 na 19 z'ukwa kane zahageze kare rwose nge njavuga ko ruba bariho iyo ziza kuba zitaragira ntabwo baba bahari ubwo rero baje kuza kumva uburyo inkotanyi zajemo hari hari abajandarume batorotse kubera kumva ko tayo zatangiye kugera batangiye gushya ubwoba burya nta muntu utagira ubwoba mu buzima pe narabibonye batangiye gucika razambu n'abava mu bigo abandi bajya mu bajyarwa n'amamodoka ariko harimo abavuyemo bavuga ati tugaruke mu bice byacu turamira imiryango yacu cyangwa se abagore bacu cyangwa se abana bacu ariko kubera inkotanyi zaje urumva ntabwo byari byoroshye zazaga zihura nazo n'ingore z'abantu bafite imbunda nabo bari abasirikare n'abajandarume kandi urumva abantu bari barateguye ibikorwa bari ndani mu gihugu abandi baturuka inyuma y'igihugu urumva ko ubushobozi bwari busumbana kuza usanga umuntu witeguye mu rugo rwe cyangwa mu nzu ifite intwaro ntabwo byari byoroshye cyane ngo tageze ari hutaga mu buryo bw'imbaraga zazo ariko nanone zigahura nabo bicanye bari bafite imbunda n'abasirikare n'abajandarume bose bari bari twaje bubonaga n'amaso bamwe ariko ngo twanabona bahunga inkota gikwera zatangiye kubutsa igitutu ubwo rero ba bantu baje kumfata barahankura bankura mu rugo rwabo baravuga ngo oya ntabwo twararuhiye ubusa turakujyana aho turi bujye nituramuka turokotse nawe uzabaho nituramuka kandi tubonye uburyo bwo kugira ngo tugere duhungira ariko tuzakuvura kugeza ukize nawe uzabaho kandi ntawe uzakutukwambura ubwo bambikizere cy'uko aho bagenda bazajyana bambikizere cy'uko nta muntu uzabanyambura ahubwo tuzemera dupfane nawe ni ukuvuga ngo aho ukiri muri plafo nta wundi muntu ugeza gusanga abashaka kukugirira nabi wamanutse ari uko wumvise amakuru y'inkotanyi ko zajya oya nta muntu rwose wigeze amuhotera kubera ko nta n'uwigeze amenya ko ndimo byari bizwi na ba nyir'urugo kandi kubera ko wa muhungu wabo rusanga rwo yaragiye mu bicanyi yagiye mu nterahamwe ntabwo bigeze bemera ko amenya ayo makuru mbese babaye abanyamabanga yabo bibitseho ariko uwo muvandimwe waba atayazi nta n'undi muntu wari bubimenye rega nabyo baramuka bayavuze buriya cyaha akagira uburyo amenyekana bari buhite babica niko byago bubaga kumera ubwo rero bahamvanye ariko bumvishe inkotanyi zatangiye kuza ariko bavuga ati se nitukurekera ahangaha ntizigera ahangaha cyangwa ngo zimenye ko hari n'ubundi kuzagwamo tuzatwara ruhira iki n'igihe n'iminsi tukumaranye ati se ubundi nituramuka tukurekeyemo kwa kundi b'abasirikare b'abajandarume barimo bagenda barwana bakarwanira ko n'ubundi uri bupfe turatwara ruhira iki bakize ku igare barancunga nibuka yuko ijoro rya mbere banjyana twaraye mu itongo ry'umugabo genda baraho ngaho yarashatse umukobwa waho bita kwanzira abatijya ku munazi ariko nabo muri genocide barabishe bose barabarangiza uburo twirareye muri iryo tongo kubera ko nta muntu wari buze kwahigira abantu bamaze kubica niho bwa mbere abantu bandaje imibu myinshi rahaturira ariko twagira umutekano kubera ko nta ntera hamwe n'iyi yadusanze ubwo bujya gucya barogeye bansubiza kuri rya gare barancunga ngo bagendaraga bafite na termos y'icyayi ya ndiri buntu ngwe bo ntago bari bitayeho cyane ko ntago babere bwicare ngo bateke ariko cyacyaye cyo muri termosi aho bagiraga bahitaga bakoroga
akabashe kujya mu kanwa bakabumba tanura ya menyo bakamba baranza gusuza kwigasha ubuza wumvaga nyine zatangiye komoka uko biri cyangwa none zakuryaga cyane no kuvuga ngo yatotaza kubona ubuvuzi bwa kizungu ntago byari byoroshye barahavuraga n'imiti kigera Rwanda ariko hari ubwo bakebwa byanyenye ugasanga birimo birazamo ama infection ugasanga mbese bya bifuko bashyizeho by'imiti y'inyarwanda bometseho urumva aracyomeka gashyira ngo igitambaro infection yazo ubwo urumva nyine haba niyo cyaba ikipfuko cyakizungu haje infection burya kiromuka ugasanga cyegutse kubibwirwa nuko nyine n'ubundi infection zirimo wabaga umva imisonga wagiye ukabona no zatangiye gutunguka hanze ubwo nyine ubabara bikomeye cyane ariko mu buryo bushoboka babaga bagufashije mu byukuri nabo nta bundi butabazi babaga bari bugukorere reka n'ubundi twihute kandi tujya gutangira ikiganiro nane navuze ngo amateka ntakaduherana ariko nanone ntibikutaduherana bizagiye bidutera kwibagirwa ntazaduherana ariko nanone kuduherana bizatume twibagirwa ibyo byose birabaye wahuye n'ibyo byose bitandukanye noneho igihe cyaje kugira umva ko usubiye mu buzima busanzwe ute byagenze bite kugira ngo noneho umve ko wongeye gusubira mu buzima busanzwe gutekereza bisanzwe ibyo bikomeye byose byavuyeho wamaze kubona kuntu umuryango we wapfuye wabibonye wabonye mama we nkuko zirya umubiri we noneho kugira ngo ibyo byose rero birenge wongere umve ko usubiye mu buzima busanzwe byagenze bite n'inzira yabaye iyihe n'urugendo rwabaye ruhe rurangwa n'ibiki no kuvuga ngo twatangiye twiyambaza imana rwose kubanyumva kubambona kubanzi kandi ku bantu dusangiye iki gikorwa ndumva abanyarwanda twese nta muntu utazi aya mateka kuba yabonye ku maso no ku bana batoya barimo kuyaganirizwa ubu ngubu cyari igikorwa gikomeye pe cy'indengakamere kiri mu bugome bukomeye ariko uyu munsi urwego tugezeho iyo umuntu burya ahumeka ahagaze ariho abariho kandi agomba no guharanira kubaho hariho ahantu nigeze kukubwira ngo njyewe namaze kubona ko ngomba kubaho byanga bikunda mvuga nti mbyutse hariya ahantu nsanga umuryango wanjye inkoko zirimo kurya ubwo nabaje kubona ko nta kuntu zamurya yumva ariko nyuma y'ubwo njye nabonye mpagurutse pe ruva ko ngo byanga bikunda ngomba kubaho nyuma yaho uruva ngo nyuma y'ubwo buzima bwose ubu munsi hano ntagatura hari turiho twabonye ubuvuzi kwabonye ubuterankunga butandukanye nk'abana bato bishyiriwe amashuri ubu turavuzwa kugeza kuri uyu munsi ntabwo tuvuzwa mu Rwanda no mu mahanga baratuvuza yemwe ndavuga abantu benshi barubakiwe yenda n'abantu bashobora kuba batarabona amazu ntabwo navuga ko ari benshi kubera ko nk'ubu hari ibikorwa bitandukanye bishobora gutuma umuntu ashobora kuba adafite aho aba ariko mu buryo bwo kwanga leta y'u Rwanda leta y'u buryo yadufashijemo bwatumye twiyubaka yubaka imitima yubaka n'imibiri haba hiriye yubaka amana risanzwe nyirizina tugomba gusenga twabaka abakristo ariko dufite na leta nziza yatwubatse imbu by'ukuri umuntu yaguhaye icyo kurya nk'ubu nkanjye mpabwe impunga y'ingoboka baramvuza ndavuga ngo yemwe nubwo hagati hari ibibazo nagiye mpura nabyo bituma icumbi ryanjye ndibura ariko abeje abantu barokotse jenoside mu banyarwanda kazi n'abanyarwanda bacitse ku icumu nziraza ko nta muntu utaragirwa n'ubufasha bwaba bwaramufashe kwiyubaka n'uwaba agisiga nyuma mu ntekerezo sinzi wenda inyigisho zakomeza ariko nziraza ko leta y'ubumwe yaratwubatse cyane yarabigerageje yarabikoze no kubigerageza yarabikoze kandi nenge no muri bamwe babinyuzagamwo kugira ngo bibigeze kuba bigenewe harimo abagiye bagerageza akakubwira ni muri nk'umuntu ukeneye inzu akayigwa ruko mubanje kuryamana ruko mva n'ikindi gikomere bagiye bagaragaramo abo ngabo nabo nyuma mumba nende nzi umwe ufunze mwubwo buryo n'abandi babikoze ntibamenyekane bumve ko mba ngaye kandi nabanenze ni igikorwa cy'ubunyamaswa ni irindi hungabana abayongeye gushyira muri uwo muntu nyuma rero dusoza reka nihanganishe umuntu dukurikiye muri aka kanya wabuze umubyeyi wabuze umuvandimwe reka mwihanganishe mugengo akomeze gusenga ikomeze ku Mana mateka ariko ntakamuherane ariko none nyine utamuherane ntakamutere kwibagirwa ndumva nkuko nabikubwiraga minota yabaye myinshi abantu twabaganirije cyane yibaye myinshi batarangiza ikiganiro neza twazakomeza n'ikindi gice nyuma ukazambwira uko ubuzima muri ino minsi bumeze uko abana babayeho kuko wambwiye ko uwo ngo wari utwite mu iyo minsi kugeza n'ubu ngubu byamugezaho ingaruka nyine yigaga gutsinda bikagorana ibintu nk'ibyo ngibyo
twazaganira tukareba nyuma uko byaje kugenda ariko mbere yuko dusoza uwo mwana waje kumubyara n'undi mu kwezi kwa kangahe namubyaye mu kwa 9 ku itariki 11 1994 umubyara n'undi Kayonza cyangwa bari waravuye oya namubyare Kayonza Kayonza mu nzu y'umurugo yababyeyi banje yababyeyi ba inzu yari yarasigaye iwacu yari Kayonza niho namubyare ko yakwizo twa turimo nyawera barazishenye okay dusoza rero message waha abanyarwanda badukurikiye muri rusange ni ijanye n'umwibihe turimo birumvikana message message nabaha ni nyinshi kandi nziza mbere na mbere abanyarwanda bikomeze ku mana b'Imana ishobora byose nta na kimwe kinanira haba kubarokotse bakomere mu bihe rwose turimo kandi dufite benshi badufata mu mugongo twifatanije muri iki muri uyu mwanya wo kwibuka bacu na leta y'umwe nayo idushyigikira umunsi ku munsi ubuzima bwacu bwa buri munsi nayo rwose irahari bikomeze ku mana bakomere biyubake bakomere kandi bagira intego yo kubaho ndetse atari kubaho ubwabo bwa bonyine n'imiryango ibakomokaho n'inshuti kandi bakomeze gukura abana bakomeze gukura tubaho urukundo tubigisha kubana tubigisha gukundana rwose tubahe inzira nziza yo kubaho harimo n'iryo yobukamana kugira ngo urwanda rwacu zuba akomeze rwaguke rube rwiza kuruta uko rusuka nguko numva rero rwose ariyo message nabaha kubera ko turiho kandi tuzakomeza kubaho ntihakagire ucika intege cyane cyane ko bikomeze ku mana Imana ishobora byose nta kizatunanira turi kumwe nayo murakoze ibyo bikomere bigaragara inyuma ku mubiri ni izindi ngaruka bijya bigutera mu mubiri kuko wambwiye kukivuza n'ubu ngubu ni izindi ngaruka zindi bikigutera kugeza amagengaya ingaruka binteza ni ukuvuga ngo kuva 1994 uriya ntabwo byigeze bikira navuga ko bigenda byoroha buhoro ariko ntabwo bikira kubera ko buriya kuva 1994 nakomeje kubyivuza n'uyu munsi ndabyivuza ariko haba habaza inshuro eshatu ni ukuvuga ngo iki gicurora iki gice kiri hano ni ukuvuga ngo hano mu gutwi hano imbere nibuka ko banapfuka wasangaga hano herekera gutya mu gutwi ariho habaga hajemo infection ariko mbere nkitanya kugira kwa muganga harimo n'inyo ariko n'uvuga ngo uyu munsi none ahangaha iyo agiye hagiye kugaruka ubundi mbere hagarukaga bibyimbi hano inyuma ariho wandira kugaragara rya jisho y'ikiri hanze ritarasubiramo ngo ubonere ingara gutya riritoya n'uvuga ngo rero ahangaha bahabaza inshuro eshatu abafayisari habaze kabiri se hashike habaga rimwe ikindi gihe rero n'uvuga ngo harwara biturutse imbere mu mutwe ubwo rero hakomeza kungaruka inshuro nyinshi akomeza kungaruka inshuro nyinshi hazingira infection mu matwi ndwara umutwe kenshi udakira kandi buriya sintero sinikorera nuvuga mbese ikintu kijyanye no kugira ngo imitsi ishobora kuba yakora iyo nshatse gukora ibintu biremereye mpita ndwara ngahera mu nzu ngira ngo hano mu ndugudu y'ingingi ntuyemo byagiye bimbaho mu gatenga ncumbitse na cumi cy'amezi ngo byambayeho bijya bimbaho ariko nuvuga ngo izo ngaruka ziracyari zose ariko si ukuvuga ko ntavurwa ahubwo burya hariho n'ukuntu ubuvuzi butugeraho rwose bukadufasha pe ariko suka ko batatuvura ahubwo ntibavura n'ubumuga hari igihe ubumuga buba ari ubumuga gusa turanabwakira ntabwo bitubuza kubana n'abandi ntitubuza kubyakira igihe mfite agahenge mbarumva ndi muzima umubiri wabahindutse gusa nibwo akora ubumuga bwa jenoside ariko nuko bavuye munsi w'ano ahangaha barakomeza bakamvura uko bishoboka kose ku buryo n'uyu munsi ndumva narashyizwe ku rutonde rw'abantu bazavurwa na za nzobere ziva hanze kubera ko mu hanikanombe bambwiye ko nta bundi bushobozi bashobora kuba bakora urenze ubwiciro mbazwe eshatu ngo bategereje izo nzobere kugira ngo zaze zidukoreho barebe ko hari icyo bahindura ku buzima bwacu ubwo rero hagati aho ariko igihe ngigaruka arizo ngaruka nzajya ngenda mfata imiti barabwira ati rwose ntukatinde ujye uza tuguhe imiti dutegereze abaganga nibataza tuzaboherezayo hari umuntu ushobora gukenera nimero zawe urazi mubwira se ko ndazishyira no ku kiganiro baraza kuzibona byoroshye ariko ushobora no kuzivuga nta kibazo yego nimero zanjye ni 078 8 96 15 82 hari igihe mw'ibiganiro hari igihe umuntu uma muherukana kera yarakubuze wenda yibereye nk'imahanga cyangwa aragiye mu bindi bice nyine mwaraburanye arya nk'icyo kiganiro akakumenya akakuganiriza niyo mpamvu tuba tubikoze reka rero mwihanganishe kubwo umuryango wabuze mwa biriya bihe kugeza n'ubu ngubu nk'uko twabivugaga ntabwo byoroshye ariko ujye wihangana wambwiye ko kwihangana ubishoboye kandi uranasenga umukristo ni byiza cyane urakoze cyane kandi ukomeze wihangane yego murakoze namwe Imana ibahe umugisha.